intambara yashumurije u Rwanda n'abanyarwanda, amashitani y'amoko yose. radiyo ishakwe ijwi rya Rwanda Freedom Movement ivugira i Washington DC. dufite saa 9 z'amanywa n'iminota 32 isaha z'i Washington DC, tukajya saa 3 z'ijoro n'iminota 33 noneho isaha z'i Paris, i Geneve n'ahandi mu Burayi bwo hagati, na saa 4 z'ijoro n'iminota 33 i Helsinki muri Finland, saa 2 z'ijoro n'iminota 33 i London mu Bwongereza, na saa 3 z'ijoro n'iminota 33 iwacu i Kigali. uno munsi turi kuwa kane tariki ya 16 Gicurasi umwaka wa 2019, tukaba tugiye kubagezaho ikiganiro twabateguriye, ikiganiro twise abacikacumu baheze hagati nk'ururimi, igice cyacyo cya kabiri. uno munsi rero turareba abahutu b'abacikacumu ukuntu bagize ibicibwa. muri kino kiganiro muri kumwe nanjye Joseph Ngarambe ubashuhuje, muri kumwe kandi na Dr Nkiko Nsengimana hamwe na Bwana Jonathan Musonera. abo bombi bayobora umuryango uharanira inyungu udaharanira inyungu nako Rwanda Truth Commission, ukuri Rwanda, Verite Rwanda. Tukaba kandi turi kumwe na Bwana Sisbert Musangamfura, umunyamabanga mukuru w'ishyaka ishakwe Rwanda Freedom Movement. Inshuti rero muduteza amatwi, reka nshake abo batumirwa noneho babasuhuze. Reka ndebe mu kanya kuko sinababonaga muri studio, reka ndebe ndabaruzi noneho. Reka mbafunguye mikoro ndababonye. Nagira ngo duhere kuri Nkiko Nsengimana. Nkiko Nsengimana, wari unyumva ugasuhuza abo batwumva? Ndakumva. Mwiriwe muvimwe Ngarambe. Muracyahumeka muri aho ngaho Herozane? Yangire turaho butera akazuba kaza tugasusuruka. Ni byiza nagira ngo suhuze n'abo bavandimwe bandi Musonera na Musangamfura niba banyumva. Musonera, Musangamfura, mukomere bavandimwe, mukomere cyane. Numva na Musangamfura mwumvura inyuma cyane, inyuma wagira ngo duheze inyuma y'igihugu none rwose we ndumva n'ijwi ryaheze. n'ijwi ryaheze. Ngarambe nibatanyumva neza. Ndakumva noneho, ndakumva. Ngero garuke gatoya nanjye ntabwo neza. Ubu ni bimeze neza. Ubu bimeze neza. Ugumaho ngaho. Ndizera rwose ko munyumva neza. Ndagira ngo nanjye nsuhuze Dr Nkiko Nsengimana na Joseph Ngarambe. Mukomere. Mukomere. Nagira ngo nshobore gusuhuza abatwumva bose, inshuti za Rwanda Truth Commission, ukuri Rwanda, n'inshuti za ishakwe, n'abandi bose bakunda u Rwanda, abanyarwanda bose. Muri iki gihe nyine turimo kuzirikana amakuba, nako si amakuba, amahano yatuguye hejuru kuva muri za 90 kugeza ubu ngubu. Tukaba turi muri ibi biganiro rero tugira ngo rwose dukomeze dufashe abantu gusesengura, ariko dushaka nyine kuva ibuzimu kugira ngo tujye ibuntu. Bikaka nyine uko byaka ko tugomba kugenda tumenya ukuri uko kwabaye, kuko ukuri niko kuzadukiza. Ndabashuhuje bw'umwihariko, ariko niba mubinyemereye nagira ngo nsuhuze umubyeyi mutegarugori witwa Nikuze Siriaka muka Sendashonga na Bernadette Mukamana muka Gapyisi. abo babyeyi kuri Siriaka uyu munsi ndumva ni umunsi utari mwiza cyane.
niho umugabo we yarashwe na FPR, umugabo rwose waharaniye ukuri, waharaniye demokarasi, waharaniye ubumwe bw'abanyarwanda. Nkagira ngo rwose mu izina ry'ishakwe nk'uko na Rwanda Truth Commission, kuko tuhateraniye turi muri kiganiro, tumukomeze cyane ku bwihariko nanone, kugira ngo tumubwire ko twashimye ibaruwa yakoze yandikira perezida wa Kenya amwibutsa amarorerwa Kagame yakoreye umugabo we, akanabyivuga, akaba none iki kibazo rwose yagishyize ahagaragara. Ni ibintu byo gushimirwa n'intwari. Na Mukamana Bernadette rero nabo ubwo kuri 18 n'ejo bundi nabwo nibwo umugabo azaba amaze, yapfuye muri 1993, azaba amaze imyaka 26 yishwe na FPR. Nawe kimwe na Sendashonga muzi ko bari abagabo rwose bafite ubwenge, bafite ubuhanga, bafite ubumuntu, kandi baranira u Rwanda rw'abanyarwanda bose. Nagira ngo kubwihariko ako kantu tube tukabahaye. Murakoze kuba mumpaye aka kanya Ngarambe we. Ndagushimiye cyane Nkiko, ndagushimiye nawe Musangamfura. Jonathan Musonera, wafata mikoro nawe ugasuhuza bari batwumva. Urakoze muvandimwe Yozefu. Nagira ngo mbanze nawe ngusuhuze. Wiriwe neza? Uraho. Ndashima Imana. Reka ngushimire rero nanone iki kiganiro waduteguriye, igice cya kabiri cy'ikiganiro twakoze ubushize. Nshimire aba bavandimwe Nkiko na Sixbert Musangamfura, babashije nabo kubona aka kanya ko kugira ngo tubashe gukorana iki kiganiro. Nkaba rero nsuhuje abadukurikira, mbashimira kandi ibitekerezo byiza baguma kuduha no dukubita ingabo mu bitugu mu biganiro dukora. Nagira ngo mbararike rero baze hasi tuganire muri iki kiganiro. Amahoro n'imigisha y'Imana bibane namwe muri iki kiganiro abadukurikiye mwese. Murakoze. Ndagushimiye cyane Jonathan. Nagira ngo mbere yo kugira ngo dutangire kino gice cya kabiri cy'ikiganiro abacikacumu baheze hagati inkururimi, nagira ngo rwose mbere mbanze nibutse inshuti za Radio Ishakwe ibyo twavuze mu gice cya mbere cy'iki kiganiro. Muri icyo gice cya mbere twasesenguye abo twita abacikacumu bari bo n'amoko baturukamo. Tuza kubona ko hariho inkirirahato zarokotse itsembabwoko ryibasiye Abatutsi, hakaba n'abarokotse itsembabwoko ryibasiye Abahutu. Tuza kwibaza, turanasubiza tutese umututsi wese, umuhutu wese cyangwa umutwa wese ni umucikacumu. Ibyo byose twarabishubije. Abatarumvise icyo kiganiro rwose ndabararikira kujya kucyumva. Twaganiriye, twibanze cyane cyane ku bacikacumu b'Abatutsi barokotse ubwicanyi bwari bugamije kubamara, maze Imana igakinga akaboko. None uyu munsi nk'uko twasezeraniye inshuti za radiyo yacu, tugiye muri kino gice cya kabiri kureba noneho iby'Abahutu b'abacikacumu bagizwe ibicibwa. Ni muri kino kiganiro rero abacikacumu baheze hagati nk'ururimi, igice cya kabiri. Tugiye kureba ukuntu itsembabwoko mu Rwanda ari ryo bita jenoside rikunze gukoreshwa ku ihonyabwoko ryibasiye Abatutsi hagati ya Mata na Nyakanga 1994, ariko kuri FPR-DMI rikaba kirazira rwose ku bwicanyi bwibasiye Abahutu kuva yatangira urugamba tariki ya 1 Ukwakira 1990 kugeza n'amagingo aya. Leta ya FPR-DMI ntiyemera rwose ubwo bwicanyi yakoreye Abahutu, ndetse n'ubuvuzeho imushinja gupfobya cyangwa se gusuzugura jenoside yakorewe Abatutsi. Iyo leta ya FPR-DMI ahubwo isobanura ko umuhutu wese n'umwana uvutse bagomba guhora basaba imbabazi kubera ko Abatutsi bishwe mu izina ryabo. Mu kuyobya uburari, iyo leta yemeza ko Abahutu bake bapfuye bishwe n'abacikacumu bihoreraga.
ibihugu by'amahanga nabyo byifashe gute? Ibihugu by'amahanga nubwo bizi neza iby'ubwo bwicanyi bwa FPR-DMI, ubona mu by'ukuri bidashaka kwiteranya igihe kijyanye n'inyungu zabyo kitaragera. Benshi mu bahutu bize nabo ntibatinyuka kubivugira ahabona ngo bitabaviramo gutotezwa. Bamwe mu banyapolitike b'abahutu bakanemeza ko ntacyo bazigera baharanira Loni itabanje kubyemera. Umuntu rero yakwibaza nako twakwibaza, ariko tubunasubize tuti abo bacikacumu babuze kivurira na kivugira ninde uzabavugira? Ahangaha rwose abo mu Rwanda Truth Commission mumaze iminsi mukora akazi keza, nabashimira. Muraza gusubiza muvuga muri makeya ibimaze iminsi bikorwa mu rwego rwo kuvugira abo batagira kivurira. Tukaba twanakwibaza tutese ubundi imiryango yabo biciwe yabo ngabo yiciwe, ese ubundi imiryango yabo yiciwe he, byari nande? Ibyo byose turaza kubireba kugira ngo nyine twibutse n'abo ngabo nyine bashaka gutera ubwoba muri FPR-DMI, tubibutse yuko twebwe ibyo by'ubwoba twabishyize inyuma. Ntabatindi rero nshuti muduteze amatwi, nagira ngo umuvandimwe Sixbert Musangamfura atangire ababwira nyine ibya kino kiganiro, turebe ukuntu abahutu bacikacumu bagizwe ibicibwa, aho ndetse habaho no kwigamba. Hanshimire Nkiko Nsengimana mu kanya wakomeje abapfakazi ba Bwana Gapyisi Emmanuel wishwe na FPR mu kwa 5/1993, ndetse yari umuntu rwose uharanira demokarasi, ndetse na Seth Sendashonga akaba nawe yibutswe kuko yishwe kuri uno munsi muri 1998 niba ntibeshye, mu nkosore niba nibeshye. Noneho rero umupfakazi ahubwo akaba yagize n'ubutwara, ntagiye nako atagira ubutwari bwo kugira ngo atazibagirana, ariko n'abandi banyarwanda dushimira bari muri Institut Sendashonga iharanira demokarasi ukuntu bibutsa ibitekerezo bye. Ariko rero habayeho niyo baruwa koko imaze gusohoka, ibaruwa isaba ubutabera igihugu cya Kenya mu by'ukuri kibizi neza, kizi uwishe uwo ari we, ariko kubera impamvu inyungu za politike kugeza amagingo angaya hakabaho nta nkurikizi ku mwicanyi Paul Kagame n'agatsiko ke, ndetse banaherutse kubyigamba. Nagira ngo Sixbert utangire uvuga iby'abantu bahutu bacikacumu bagizwe ibicibwa, noneho n'abandi bazi gufata ijambo. Kandi rero muri ibyo byose dukora tuba tuvuga tuti nubwo ibintu bitoroshye, hari uburyo bwo kugira ngo abakoze amahano bo muri FPR-DMI batarahanwa bahanwa. Ibyo byose tugomba kubyibaza mbere ya byose, kuko nk'abanyarwanda ntawe uzabidukorera. Hari inyungu z'amahanga ubona kenshi kuko zitambamira ubutabera ku biciwe na FPR-DMI. Iri jambo ni ryawe Sixbert. Murakoze cyane, nizeye ko noneho ijwi ryanjye ryumvikana neza. Mbere yo gukomeza nagira ngo mbwire bunyumva neza. Ubushize ndagira ngo nisegure kuba kuri iki kiganiro cy'ubushize, kubera ko nyuma naje gusanga koko ijwi ritarasohokaga mu buryo buhagije. Ndizera ko icyo kibazo cyabonewe igisubizo. Ntabwo rero natangira iki kiganiro ku itariki 3 ukwezi kwa 5 nanjye ntasubije amaso inyuma ngo nzirikane mugenzi wanjye nyakwigendera Seth Sendashonga wiciwe i Nairobi kuri uyu munsi. Nyine hakaba hashize imyaka ubu ngubu ni 21, yishwe ku itariki 16 z'ukwa 5 muri 1998, nk'uko Dr Nkiko nawe Bwana Joseph Ngarambe mwabyibukije. Yicwa na FPR-DMI ndetse na Kagame ejobundi, nubwo nta wari uyobewe ko ari we wabikoze, ko ari we wamwishe, ariko ejobundi noneho yaranabyigambye, amera nk'aba bandi ba kera bajyaga bavuga ngo nishe kanaka na kanaka mwicira ahangaha ngira gute, nawe asigaye yigamba abantu yacuze inkumbi. Ndagira ngo rero nzirikane nyakwigendera intwari Sendashonga, nanazirikane
na bwana Gapyisi Manuel nawe wishwe na FPR Inkotanyi kuri 18 z'ukwa gatanu nyine imyaka muri 1993 nk'uko nawe Dr Nkiko yabyibukije. Ndagira ngo nkomeze imiryango yabo, nkomeze n'abantu bose bari bashyigikiye ibitekerezo cyangwa n'ubu bagishyigikiye ibitekerezo by'abo bagabo cyangwa bibona muri ibyo bitekerezo, babona u Rwanda nk'uko abo bagabo barutekerezaga. Ndagira ngo nsuhuze abumva radiyo Ishakwe, nsuhuze n'abandi bo mu karere k'iwacu bumva ururimi rw'Ikinyarwanda. Ndagira ngo kandi nsuhuze n'abandi banyarwanda baharanira ko ibintu byahinduka mu gihugu, tukarushaho kugira ubwisanzure mu gihugu cyacu, bityo twese tugaharanira igihugu buri wese yibonamo, igihugu giha buri wese amahoro n'umutekano. Tuvuga ko nyine ku byerekeranye n'abacikacumu ko baheze hagati nk'ururimi, tunerekana ukuntu bakomeje kugenda batereranwa n'ukuntu ndetse leta ya FPR-DMI ibakoresha, yabahinduye nk'igicuruzwa, ikabakoresha mu nyungu zabo, mu nyungu zayo, ariko noneho ugasanga mbese ari abantu bari aho ngaho badafite ikivurire, batagira na kivugira, gusa bakibukwa ari uko leta ya FPR-DMI ibikuramo inyungu nta kindi, cyane cyane ubwo n'abacikacumu b'abatutsi twavugaga. Twanavuze ko nyine muri iki gice cya kabiri tuza kuvuga ku bacikacumu b'abahutu, aho nagira ngo nongere ngaruke ku bisobanuro twari twatanze. Niba mubinyemereye ndumva twakongera tukibutsa abumva ibi biganiro byacu ibisobanuro twatanze by'umucikacumu. Umucikacumu ni iki? Impamvu nifuza ko twabigarukaho, nabonye abantu batatu, hari babiri banyandikiye n'undi umwe wampamagaye, cyane cyane uwampamagaye we twaranavuganye bihagije, arambwira ati nakurikiye ikiganiro mwakoze ubushize, nsanga icyo mwita umucikacumu, nubwo ikiganiro ntari nagitangiye gitangira, ati icyo mwita umucikacumu ati numvise kintera urujijo kubera ko sinumva ukuntu mwavuga ko hari n'abacikacumu b'abahutu. Ansobanurira ko yavukiye mu buhungiro, nyine yari yarahunze, babo bari barahunze, akavuka ari kumwe na nyina nyine wari umupfakazi, kandi wapfakajwe na revolution muri 1959. Akavuga yuko ngo umubyeyi we yamusobanuriye ko bacitse ku icumu nyine bahunga icyo gihe muri 1959, akavuga ko abandi nyine bahasize, nyine abandi bishwe. Anavuga yuko anakurikiye n'amateka bari bafite nuko ibintu babibonaga, na zino impunzi zagiye ziza zibasanga, akavuga ati hari izindi impunzi twabonye zaje muri 61, hari izaje muri 63, 65, 73, ati 94 ibarurangiza, ati ku buryo umututsi kuvuga ko ari umucikacumu bifite ishingiro, kubera ko twahizwe kuva muri icyo gihe cya za 59 kugeza ubwo abahutu nyine bashaka kutumara muri 94, tukarokoka tugacika ku icumu. Atese muvuga ko abahutu bacitse ku icumu ryande, bahigwaga nande, ryari? Ati yenda muravuga ibyo muri 94, abahungiye muri Kongo bamaze kwica abatutsi, FPR Inkotanyi zafata leta bagahunga, kubera ko nyine bahungaga ubutabera. Ati ndetse bakimara no guhunga, abari bakiri muri Kongo badusanze iyo twabaga, nabwo baraduhiga dukizwa n'Imana, ku buryo kubahunga nta handi twari kubahungira uretse gusubira mu Rwanda. Uwo ni umwe twavuganye nyine tujya impaka, ambwira ati sinibaza ukuntu mwavuga yuko hari abahutu b'abacikacumu, icumu bacitseho ni irihe, ryari? Uwo muntu rero yanyibukije undi mugabo
we ni umuhutu witwa Ndangari Christophe. Hari ikiganiro twigeze gukora i Buruseli mu Bubiligi ndibaza muri 2011, ubwo twakwibukiranya. Nicyo kiganiro mpaka cyangwa ikiganiro mbwirwaruhame cya mbere cyakozwe na RNC na FDD inkingi zikimara kumvikana ku masezerano mbese yo gukorera hamwe, yo kugira ibikorwa zihuriramo nyine. Ibikorwa bya platform byaje guhinduka ubu ngubu ngo P5 cyangwa P5. Icyo gihe muri icyo kiganiro mpaka, muri icyo kiganiro mbwirwaruhame twakoze, uwo umugabo witwa Ndangari yavuze ukuntu nawe avuga ati ibyo muharanira ko ubundi abahutu aribo bagiye barengana muri kiriya gihugu, babaye abaja, baba abacakara, baratotezwa, bagira bate, ati n'ubu baracyatotezwa, ati ni gute mbese bazabona ubutabera kandi ari baragihuze bakaba baragitaye. Uwo nawe rero nyine uwo muntu wambajije byanyibukije ibi bya Ndangari, kubera ko Ndangari nawe amakuru uko yayavugaga y'ibibazo abahutu bahuye nabyo, nyine yabivugaga nyine nawe nk'umuhutu ubogamye, uharanira ubwoko bwe, ariko nabwo akabuharanira atanemera n'amateka uko ameze, atanemera n'ibibazo uko byari biteye mu Rwanda. Kuko w'icyo gihe icyo yavugaga, ndumva no muri icyo kiganiro mbwirwaruhame twaramusubije, w'icyo gihe icyo yavugaga ko umuhutu ari umuntu w'umugwaneza, mbese ni nk'aba bantu bita nkabyankwese, kuvuga ngo nunkora mu jisho nyine turabonana, ariko nutankora mu jisho nta kibazo. Ugasanga noneho ibintu by'irondakoko byari mu gihugu kuva muri za cyane cyane ubwo ndavuga mu gihe cya za repubulika, kuko nawe nicyo gihe yavugaga irondakoko ryari rigamije guheza abatutsi. Ugasanga iryo rondakoko ntaryo yabonaga, kandi ari umuntu mukuru, cyangwa se niba yaranaribonaga yarumvaga ryari ngombwa, cyangwa se akanaryirengagiza. Ibyo nabyo bikamera nka biri usanga n'abanyarwanda bo mu moko yose, baba abahutu baba abatutsi, bose usanga ikintu bahuriyeho ni nk'ikintu cyo kunena abatwa, basa naho bacyumvikanaho bakumva ariko bigomba kugenda. Ndetse n'ubu mu bahutu no mu batutsi haracyari ibintu by'urwenya rwo gukerensa abatwa, nyine no kubasuzugura no kwerekana ko ari abantu basa naho batuzuye. Ugasanga icyo kintu basa naho bacyumvikanaho, kandi wanareba no mu mateka ho ugasanga kunena no gutoteza abatwa no kubasuzugura no kubakerensa, icyo kintu amoko yose yandi naho acyumvikana nk'akire, abantu batangira kuvuza induru ari uko nabo ubwabo iryo totezwa cyangwa iryo vangura ribagezeho. Nyine aho nkavuga yuko nk'iyo myumvire umuntu ahura nayo rimwe na rimwe, iyo myumvire nyine igaragaza neza yuko abantu kenshi iyo basuzuma ibibazo, hari nk'abakiri batoya, ubwo ndaza kuvuga n'urundi rugero rw'undi muntu mutoya nawe twavuganye kuri ibyo. Abakiri batoya bakurikiza kuko ibyo wigishwa, ibyo bumva ubu ngubu, ntabwo amateka nyakuri ntibayazi, ntibazi ibintu uko byagenze, ntabwo babisobanukiwe. Bityo amateka bumva uvuga cyane kurusha abandi, ubwo ni ukuvuga ufite leta, ufite igihugu, ufite amaradiyo n'amateleviziyo n'ibindi, ndetse ufite n'amafaranga ashora no mu binyamakuru byo hirya no hino, bityo aho hose bakigisha ibyo yifuza ko bigisha. Ayo makuru niyo urubyiruko rw'ubu rwumva, ni ukuvuga abo twita abajyambere b'ubu ngubu niyo bumva, bityo ibyo bumva bakaba ari byo bafataho ukuri, bakirengagiza ukuri nyakuri kwabaye. Ni nk'uvuga ati abahutu bacitse ku icumu rya nde. Aho rero nagira ngo yenda tuze kuhasesengura tumaze kongera kwibutsa igisobanuro cy'ijambo umucikacumu, nk'uko twarisobanuye ubushize, yenda twavuga mu ncamake uyu munsi niba mubinyemereye. Ntaribagirwa rero undi nawe twavuganye, nawe yavugaga yuko waracyari mutoya, nawe yavukiye mu buhungiro, avuka nyine ku babyeyi bari barahunze revolisiyo muri 59,
nawe akaba avuga ati ni gute muvuga yuko hari abacikacumu b'abahutu kandi abatutsi aribo batotejwe n'isi yose ariko bisobanura we aracyari mutoya koko aracyari muto ku buryo amateka ni amateka yumva na FPR-DMI akaba ariyo mateka nyine abonamo ukuri ku buryo nta wamurenganya cyane cyane ko gusesengura ibyo mu Rwanda no kubikurikira neza bisaba ko umuntu abiha umwanya kandi akanareba impande zose agasa naho umwambaro w'ubwoko bwe ubwoko akomokamo uwo mwambaro akaba wegetse ku ruhande noneho akareba ibintu neza ashishoza neza atari ukugira ngo abirebe ari umututsi cyangwa ari umuhutu cyangwa se ari umutwa kuko icyo gihe aho areba niho abona noneho kandi naho akabona agapanda yabonye konyine agakeka ko ariko kuri kose bityo aho ahagaze inyuma ye n'ahandi n'iruhande rwe aho ntahabone kuko amaso ye aba yayatumbereje ahandi mu kindi cyerekezo bityo ibyo abonye bikaba ari igice gito cyane cy'ukuri kandi igice cy'ukuri ntabwo kiba ari ukuri ubundi kuba kuzuye ntabwo ukuri gushobora kuba agapande gato cyane ngo niba uri ahantu ukaba wabonye nka 1% uba ari ryo wita ukuri kwa buri cyose ubwo ndumva aricyo gisubizo yenda namuha yenda no muri iki kiganiro twakongera tukabiganiraho tukareba abandi numvise nabo hari undi wanyandikiye avuga yuko ngo kuba no gukora ibi biganiro byacu twarahereye ku bacikacumu b'abatutsi ngo bwabyo biragaragaza ko tubogamye ngo biragaragaza ko turi abatutsi nibaje ko umuntu atazi ko ndi n'umuhutu ahari kuko yavuga ngo biragaragara ko natwe tuvugira ubwoko bwacu bityo akavuga ati kuki ari bo mwabanje atari bo bapfuye ari benshi ngo ntabwo abatutsi ari bo benshi bapfuye ngo kuki ari bo twabanje ngo nta nubwo ari bo bagipfa n'ubu ngubu kandi ikibazo cyuje cyane ari abahutu ibyo nabyo ndumva ari ibintu twajyaho impaka kugira ngo rwose abantu barusheho gusobanukirwa cyane cyane ubwo ndatekereza abantu bakiri batoya bakomeza kumva gusa propagande itangwa na leta ya FPR-DMI cyangwa se n'abandi bambabarire bavukiye mu buhungiro ntabwo ari naboheje mu buhungiro ariko ntabwo byabuze umuntu kuvugisha ukuri n'abandi nanone bari mu buhungiro nko mu mashyamba ya Kongo bahuye n'akaga bagahigwa bukware bahigwa na FPR-DMI noneho ugasanga hari abantu nanone birirwa babigisha bati ikibazo dufite n'umututsi ntabwo tuzagira amahoro abatutsi bakiriho hari n'abigishwa propaganda nk'iyo ngiyo kandi nabo b'urubyiruko ni ngombwa rero ko mu biganiro nk'ibi ngibi ahubwo binakunze dukwiye rwose kugira twawe ko tuzabikora mu bice bibiri dukwiye no kubigira ibirenze bibiri kugira ngo iki kibazo turusheho kugisobanura cyane kuko ni ikibazo gikomeye cyane cyane ko urubyiruko rw'ubu ngubu rudasobanukiwe n'ibyo byose usanga rwose ari ibintu bikomeye byanyibukije n'umwana wanjye wigeze kumbaza atari ko ati abahutu n'abatutsi bapfuye iki ugasanga akubajije rwose afite amatsiko akeneye gusobanukirwa neza no kumenya umuzi n'umuhamuro w'ibyo bibazo byatumye abantu bicana amaraso imivu y'amaraso igatemba mu gihugu isi yose ikaba yaramenye umunyarwanda ko ari umwicanyi cyangwa ko ari ruvumwa nyine kubera ayo marorerwa yabaye mu Rwanda nk'abana bariho babyiruka ubu ngubu baravuga batari ko abo bantu bageze aho bicana bigeze aho bapfuye iki byagenze gute ese koko biriya bavuga ngo abanyarwanda bari bibereyeho mu mudendezo mu mahoro umuzungu niwe wazanyemo ubwo burozi bwo kwana ndumva rero ibyo byose bikeneye gukomeza gusesengurwa nkaba nanasaba n'abandi bagenzi bacu bifuza kuvugisha ukuri ku bibazo byo mu Rwanda ko rwose izo ngingo nabo baziha umwanya bakazisesengura kubera ko niwo murage mwiza dushobora gusigira urubyiruko kwerekana umuzi n'umuhamuro w'ibyo bibazo byose bityo abana bariho babyiruka ubu ngubu ntibabe mbese ingwate za propagande
imbata za propaganda itangwa cyangwa se icengezamatwara rya FPR-DMI cyangwa se n'abandi bahezanguni bo b'abahutu, ngo usange umuntu akuriye muri ibyo byombi, noneho mwibaza abana bazabakomokaho n'abazabakomokaho bandi uko bazaba batekereza amateka yacu, kizaba ari ikibazo gikomeye cyane. Niyo mpamvu ibiganiro turi dukora ndibaza ko bizajya mu mateka, ndibaza ko kera hatazabura abantu bazajya babisesengura bakabishakamo ukuri kw'amateka cyangwa se n'ukuri kw'ibintu, cyane cyane ko nkatwe turi dukora ibiganiro mu myaka turimo, twabonye byinshi mu gihugu cyacu twabonye byinshi byabaye duhari. Muri twe hari abari bariho mu gihe cya revolisiyo muri 1959, nubwo bari batoya ariko bararoraga. Hari abari bariho mu gihe cya repubulika ya mbere ya Parmehutu, ndibaza ko twese twari turiho icyo gihe, nubwo bamwe muri twe twari bato ariko twararoraga. Twari turiho mu gihe cya repubulika ya MRND CDR, twari turiho n'ubu turiho muri iki gihe cya repubulika ya FPR-DMI, ku buryo rero dufite uruhare rukomeye cyane mu gusobanurira abanyarwanda n'abandi bose bashobora kuba bafite amatsiko yo kumenya iby'iwacu, gusobanura ibibazo aho bituruka, aho bikomoka, noneho tukanabisobanura tutambaye imyambaro y'amoko dukomokamo, tukabisobanura turi abanyarwanda, twifuza ko umunyarwanda uriho ubu n'uw'ejo n'ejo bundi azareba ibyo bintu akavuga ati aba bantu ibyo basobanuye koko bifite ireme, uku niko kuri, kandi igihugu uko bagisobanura, uko bacyifuza, kiriya gihugu koko cyaduha amahoro twese. Numvaga rero nasabye ibintu byinshi, nagira ngo tubanze tubifateho icyemezo muri iki kiganiro, noneho nkomeze Bwana Yozefu Ngarambe. Ndagushimiye cyane rwose gukomoza kuri ibyo abantu waganiye nabo bavuze ku kiganiro cyacu, ku mibonere yacu y'uko icyo kibazo giteye. Icyo wasabye cya mbere wavuze uti ndumva byaba mu biganiro birenze bibiri, iki ni icya kabiri, nanjye ndabibona uko, ariko na bagenzi bacu nabo bafite ijambo, kuko no muri aba bantu bacitse ku icumu tujya twibagirwa ko hari n'abahutu bacitse ku icumu ry'abandi bahutu, ntitugomba no kubyibagirwa nabyo. Buriya tuzabishakira umwanya muri icyo kiganiro, numva twagira igice cya gatatu. Nagira ngo Jonathan Musonera uba ari ubanza, ariko nibutse ko uri na perezida wa komite nshingwabikorwa ya Rwanda Truth Commission ukuri Rwanda. Bityo rero ibyo bibazo ari abo bakomeye ku buhutu bwabo, ari abo bakomeye ku bututsi bwabo, bakibagirwa abandi, kandi bakibagirwa ko mbere na mbere y'abanyarwanda abo hari icyo wabibutsa, kuko imwe mu ndangagaciro z'ishyaka ishakwe naryo ririmo, ndetse na Rwanda Truth Commission, ni ukukora uko ushoboye kose ukishyira mu mwanya wundi. Mu yandi magambo, abahutu bagakora uko bashoboye kose rwose, nta n'ukundi byagenda, bakishyira mu mwanya w'abatutsi, bakavuga bati abatutsi n'iki cyababayeho, ibiriho bitubaho uyu munsi nk'impunzi, ni gute byagendekeye abatutsi bari impunzi. Ntibajye mu byo kuvuga ngo wari impunzi ngo ni uko yagomba kuba impunzi, ngo ni uko se na nyina bari barakosheje, kuko nabo bandi nabo bavuga uko nk'uko n'ubundi binameze. Cya kintu cyitwa empathy mu gifaransa, empathy mu cyongereza. Jonathan, hari icyo wenda wifuza kuvuga kindi, ariko nagira ngo nacyo uze kukivuga, ijambo ni ryawe. Kandi wagiye ubikora cyane, ubimazemo imyaka myinshi cyane, ni ibintu wemera cyane kandi ni ibintu waharaniye. Komeza Jonathan. Urakoze muvandimwe Yozefu. Reka nshimire uyu muvandimwe Musangamfura ibintu asobanuriye, mu by'ukuri mushimire cyane uburyo anitwara muri ibi bibazo bitoroshye.
arwanira ukuri ko kwajya imbere kandi ko abagize uruhare muri ibi bose bakwiye gushyikirizwa ubutabera. Ikindi n'abo bagiye bamuhamagara ni byiza ko yagize ababashije gukurikirana n'ibyo biganiro bakagaragaza n'ibitekerezo byabo. Mbere y'uko wenda dusobanura cyane mu byo avuze, hari ibintu bitatu nshaka kugarukaho wenda bishobora kudufasha kuza kubona ibisubizo muri ibi byose abo bantu bose bibaza, ahubwo ibibazo bakagombye kuba ari byo babanza kwibaza mbere y'uko bajya muri izo ntambara z'abacikacumu. nakwibaza ngo ikibazo cya mbere ahubwo kuki tugomba kugira abacikacumu, kuki igihugu kigomba kugira abacikacumu? gucika ku icumu twarabisobanuye, ni ijambo rituruka mu ntambara, mu bantu baba barokotse ubwicanyi cyangwa se intambara y'amasasu cyangwa se intambara y'imyambi n'amacumu, abayirokotse iyo ntambara bakitwa abacikacumu. ubundi ntabwo ubundi ari intambara y'ubwoko, ibyo mu Rwanda tunakunze kwita ubwoko ubundi, kuko nta abanyarwanda nibo bicanye bo ubwabo bishingiye muri ayo moko aba ashingiye ku dutsiko. Ikibazo cya kabiri ni iki gituma tugomba kurwanira kuba abacikacumu? ni uwuhe mugisha urimo kugira ngo ube umucikacumu watuma biguhagurutsa ukavuza induru ukabirwanira? noneho icya gatatu, iyi ntambara ituruka he? ituruka kuki? kuko abacikacumu bivuze akenshi imfubyi, abapfakazi n'ibimuga biba byarasigajwe n'izo ntambara. ubundi ibi byakagombye kuba ari akaga ku banyarwanda bose, ntabwo byakabaye kuba akaga kubibona mu bwoko busa n'ubutegetsi buriho. ni kuki tugomba kugira abacikacumu? ni kuki igihugu cyacu kigomba guhora kimena amaraso? ugasanga muri izo mpaka wumva abo bagiye bahamagara CXBR, babiri ba mbere ni abatutsi, bagomba kumva ko icyo bagomba kuba aribo baba bacikacumu bakabiharirwa, bakumva ko ari nk'ikintu cyiza barwanira, bagomba kubera iki? kubera ko igisubizo kirava muri iki cya gatatu, kiba ubutegetsi buriho akenshi iyo buyobowe n'umuntu wibona muri bya bindi bita ubwoko, kuba ari umututsi, ubwo ahagurutsa abatutsi bakajya kurwana intambara baba batanazi, batanibaza ese gucika ku icumu ni iki, byadusigiye iki uretse agahinda, amarira n'umubabaro udashira muri twe. iki kibazo akenshi nkunda kukibaza cyane cyane iyo mbona Kigali yahagurukije nk'abantu mu gutukana ngo bavuze ngo ko abahutu bishwe. iki rero ntabwo kijya kintangaza kuko gisa n'ibyari kuri leta z'abahutu niko byari biteye. abahutu bumvaga ko umututsi adakwiye kuvuga n'umuvuze agomba gupfa. ubundi ibintu ari iby'abahutu, abatutsi ari ikindi gice. ibi twarabibonye inshuro nyinshi, ari nabyo byatugejeje mu makuba nk'ayo twagiye tugwamo, ari nayo tuvuga ubu uyu munsi wa none by'abantu barokotse ubu bwicanyi. kuba abacikacumu ni uko barokotse izi ntambara zari hagati ya FPR-DMI na MRND-CDR zishingiye ku dutsiko tuba tuyoboye ubutegetsi, tuba tuyoboye igihugu.
emerendesederi yari iyoboye igihugu ikiroha mu kaga. FPRDMI yari iyoboye igisirikare cyarwanaga n'ako gatsiko ka emerendesederi. Uruhande rwa emerendesederi ruyobowe na leta ariyowe n'abibona mu ubwo bwoko bw'abahutu yadukira abatutsi irica. FPRDMI yari iyobowe n'abatutsi b'abasirikare, aho yanyuraga yica abahutu. Ibi ni ibintu mu by'ukuri tuba tudakwiye gutindaho cyangwa se ngo dutinye kubyerura. Rubanda rwo rurarengana, rushorwa buri gihe muri ibi bikorwa, rubishowemo n'utu dutsiko tuba tuyoboye ubutegetsi cyangwa se tuyoboye igisirikare. N'ubu abatutsi benshi bagwa mu mutego cyangwa se bemera kuvuza izi nduru ziba ziturutse mu kanwa ka Kagame n'agatsiko ke. Noneho wavugisha ukuri bakagushoka ngo kuki ngo uvuga iby'abahutu, ukagira ngo abahutu ntabwo ari abantu. Hari abantu nahoze mvugana nabo mu bacikacumu imbere mu gihugu, bambwira bati naba namwe byibuze mubasha kuvuga ibyo mutekereza, ariko twe hano ntawe ushobora kuvuga, ntawe ushobora kugira ikintu avuga n'ibyo yabonye ntushobora kubivuga. Ndahe rwose na mesaje ko bambwiye ko ibi bintu ngo bagomba guhagurukira kuturwanya. Hagiye kujyaho itsinda rivuga ko hariho abahutu bapfuye ngo bishwe n'abaresikape, doko bishwe n'abacikacumu rya jenoside yakorewe abatutsi, ngo bihorera. Ngo ibi mvuga ngo ni ukubera ko ndwanya leta. Iyo leta si ndayirwanya, yakagombye kwibaza ni igituma nyirwanya. Yanakagombye kwibaza kuko yewe ndi umucikacumu ku mpande zombi, ari iza emerendesederi ari n'iza FPRDMI. Nabuze imiryango yanjye muri aka kaga. Ahubwo kuki tugomba kugira abacikacumu? Kuki igihugu kigomba guhora mu mahano yo kwica abana bacyo? Nyuma y'ayo mahano noneho kuki turwanira kuba abacikacumu? Ni ikihe cyiza kiri mu gucika ku icumu uretse kubura ababyeyi ukaba imfubyi, ukabura abagore bakapfusha abagabo babo bakaba abapfakazi, cyangwa se abagabo bagapfusha abagore babo bakaba abapfakazi, abana bakaba imfubyi, abandi bagasigara ari ibimuga bitagira amaboko, bitagira amaguru, bitagira amaso. Ukumva leta ihagurukije abantu kurwanira ibi bintu no kurwanya uvuze ngo ni umucikacumu. Wese uvuze ko ari umucikacumu ko ari uko aba yarabuze aba bantu agasigara wenyine, gucika ku icumu nabyo bigombera ubwoko. Impamvu rero ni iyihe? Impamvu ni uko izi ntambara zose akenshi zituruka muri twa dutsiko tuyoboye igihugu, kandi tuba twaragize uruhare mu kwica aba bantu. Noneho barokotse ntibatume bashaka ko bavuga cyangwa se bibuka abantu babo. Ni nayo mpamvu abibona muri wa wundi witwa ngo ni umututsi uyoboye u Rwanda, uruyoboresheje umuhoro, akandoyi, amashanyarazi yo gutwika abantu n'amacakubiri ateye ubwoba, abantu abo batutsi bahaguruka bati nitwe twacitse ku icumu. Ngo kuki ngo abahutu bashobora kuvuga ko bacitse ku icumu? None se ni bizinesi baharanira yindi uretse kubura abantu babo? Ubu se wica umuntu umubuze no kuvuga ngo abanyiciye abantu ababyeyi n'aba ntayo barebaga. Inkotanyi nizo zampekuye, zinyicira ababyeyi, zinyicira abavandimwe. Uwo nabivuga ubwo bamwahuke ngo yakoze ishyano. Ko noneho twabaye muri icyo gisirikare ibintu byakozwe ubireba, n'ubivuga bavuga ngo ubwo wowe uri umugambanyi.
come on, ibi bintu ni ibintu tugomba guhagurukira tukabivuga tukabiharanira, utu dutsiko tukatwamagana, cyane cyane no kwereka abanyarwanda ko bakwiye kuva mu kwibona ngo mu bwoko bw'uyoboye igihugu ntibagomba gusa nabwo, abadasa n'ubwo bwoko bagatangira gucinya inkweto no guhakwa, cyane cyane bahakwa ku babiciye. Ibi bintu bigomba guhagarara, tugomba guhaguruka tukabiharanira kandi tukabivuga. Ndagira ngo mbere y'uko wenda ngo usubize ijambo Joseph, nshimire aba bagenzi bacu, aba bagenzi banjye dufatanije muri ishakwe Rwanda Freedom Movement no muri Rwanda Truth Commission, uburyo mwahagurukiye kugira ngo uku kuri kujya habona, ari nayo mpamvu tubona izi mpaka ziza, ariko uku kuri byonyine kuba muri opposition mugatinyuka kuvuga ibi bintu byose uko byagiye bigenda, ni ubutwari butangaje, kuko ni ikigaragara ni bake cyane muri opposition batinyuka kuvuga ibi bintu. Abenshi babivugira mu matamatama, ariko badashobora gutinyuka kuza habona ngo bahaguruke bavuge bati no, enough is enough, ibyabaye byarabaye, tugomba kugaragaza ukuri. Ni nayo mpamvu ubu hakiriho ibibazo bikomeye cyane mu kugira ngo tumenye abishe aba bantu bapfuye bangana iki, abarokotse bangana iki, kubera iki? Kubera ko hagihishirwa ibyo bikorwa, bagihishira ibi bintu kubera ubwicanyi FPR yakoze, badashaka ko hagira umubare ugaragara, n'ibyo bashatse kugaragaza bakagaragaza ibintu by'ibinyoma nabyo batemera nabo ubwabo neza. Iyi ntambara rero akenshi ituruka muri utu dutsiko tuba twaragize uruhare mu kwica aba bantu. Nongere mbisubiremo, nibo batera nanone akavuyo ko kugira ngo abantu habeho ikibazo cyo kugira ngo abantu barwanire kuba bacikacumu, cyangwa se abandi bumve bavuga ngo nitwe bacikacumu abandi sibo. Ukibaza iyo bizinesi yo kuba umucikacumu, ukibaza ubwo bumanzi bwo kuba umucikacumu, bagushuka ngo jya kubirwanira werekane ko ibi ngibi ari mwebwe bene byo, ukibagirwa ko kuba umucikacumu ari kugwirwa n'ishyano ryo kuba warasigaye uri imfubyi, uri umupfakazi, abandi ari ibimuga bitabasha kugenda. Ibi rero tugomba guhaguruka tukabivuga tukabyamagana. Dufite amahirwe nubwo abari imbere mu gihugu batabasha kugira icyo bakora, ariko baratubwira. Nk'ubwo twitegure ko hagiye gushyirwaho ishami ryemeza ngo abahutu bishwe ngo n'abacikacumu ngo bihorera, ngo noneho FPR ngo ikora igikorwa gikomeye cyo kubahagarika ngo no kurwana ku bahutu ngo badashira. Ijambo warisubirana muvandimwe Yozefu. inshuti muduteze amatwi kumva ikiganiro abacikacumu baheze hagati nk'ururimi igice cya kabiri. Muri kino gice cya kabiri turareba ukuntu abahutu b'abacikacumu bagizwe ibicibwa. Nkiko Nsengimana rero abo bahutu b'abacikacumu bagizwe ibicibwa. Hari birumvikana iriya leta y'agatsiko iba buri gihe itunga agatoki umuhutu wese nk'aho umuhutu wese ari umwicanyi, ndetse n'abana bavutse ko ngo ba se cyangwa na ba nyina bishe, ibyo bahimba kenshi kandi banagamije kwibagiza amahano bagiye bakorera abahutu. Ibintu duharanira ko bizajya ahagaragara ko birazwi, cyane cyane ko hazabaho ubutabera. Ijambo ni iryawe kugira ngo wunganire bagenzi bacu babanje no kuvuga Sixbert Musangamfura na Jonathan Musonera, ndetse urenzeho n'ibindi, kuko ndetse isaha ntabwo ihagije kugira ngo tube turangize kino kibazo. Ufite byinshi byo kuvuga nawe, kandi nibutse yuko uri umuyobozi mukuru w'akanama k'ubutegetsi ka Rwanda Truth Commission. Ijambo ni ryawe Nkiko Nsengimana. Urakoze muvandimwe Ngarambe.
mbere ndagira ngo nshimire Musangamfura na Musonera amagambo bamaze kuvuga bituma nibaza niba tutakomeza ngo turangize ayo magambo uko yatangiye, noneho iby'abacikacumu b'abahutu tuzabishyire mu kindi kiganiro. Aho hantu tubanze rwose tuhacukumbure, tuhaganiriza abanyarwanda bahumve, kuko harakomeye cyane kuko muri abo bantu bamwandikiye biteye isoni, koko biteye isoni, nk'uko Musonera bivuga ati ishema ryo kuba umucikacumu ni irihe, ati ko ari ukuba warapfushije abawe, uri imfubyi, uri umupfakazi n'ibindi. Ukibaza rero wa mugani koko impamvu abantu bagomba guharanira gusa ngo ni abacikacumu, mbese nk'aho habonetse abandi bo bakumva yuko hari icyo babuze. Kuba umucikacumu ikintu cya mbere wa mugani ni uko uba wemerewe kuvuga yuko akababaro kawe kazwi. Kuba umucikacumu ni ukuvuga yuko uba ufite uburenganzira bwawe bwo kwibuka abawe. Muri ibyo byombi se koko umuntu yakwanga yuko undi akubwiye ati wagize akaga nanjye mfite akandi, ukumva yuko kuba undi afite akaga, undi amahano yaramuguyeho, ngo kuko nawe yakuguyeho, ngo nuvuga yuko we yamuguyeho wakaga kawe nta shingiro kagira. Njyewe numva ahubwo byavuga ukundi, kuko niba uhakana amahano yabaye kuri mugenzi wawe ukayapfobya, wemeza yawe gusa, ubirebye neza ni ugupfobya amahano nawe yakubayeho. None se niba ubikoze uzumvwe nande kuri umucikacumu? Abakariza hamwe nawe bakubwira bati ibyo bintu turabyumva kuko natwe twahuye nabyo, byashobotse bite kugira ngo mubiganire, kugira ngo wa mugani inzira ya mbere ikaba yuko musangira ako kababaro. Ubyungutsemo iki? Nta nyungu n'imwe, ahubwo uko rwose ndemeza yuko umuntu uhakana akababaro k'undi nake kaba katagifite ishingiro. Bivuga yuko rero abantu dukwiye, mbona rwose koko dukwiye kuva mu nzira, dukwiye kuva mu nzira yo kuvuga ngo ndi umucikacumu nk'aho hari inyungu wa mugani bikuzanira. Nta nyungu yindi, kandi nk'aho undi iyo ndonyo wowe watekerezaga kubona uvuga uti undi yo kuyibona ntayo. Inyungu ihari koko byo ni uko wa mugani uba ufite ubwo burenganzira bwo kumva yuko akababaro kawe kazwi, yuko asangira n'abandi. nkabona ko rero abantu rwose bakwiye koko kuva nta mugisha urimo wo kurwanira ubucikacumu, murumva. Akaba ari ikintu rero cyane cyane iyo ushaka kubyifashisha ushaka guheza abandi. Nicyo kibi rero ubona n'iyo leta ya Kigali itangiye nk'uko Musonera abivuga ati barashaka, bagiye kuvuga noneho ko ari abacikacumu bishe abahutu bapfuye. Ni ibyo ni ukongera kubabwira bati mukomeze niba mutangiye kumva ibyabaye ntitukiri hamwe. Nicyo bivuga nabyo. Ubwo uguheza kw'abo bacikacumu noneho kugiye kuzarenga urugero. Icyo nicyo bivuga. Ariko ntibyanatinze wa mugani mubona abana b'abacikacumu batangiye kuvuga babona ati ibi bintu, ariko nubwo twacitse ku icumu, ubona ba Kizito babivuga, ubona
ugasanga yewe n'uriya Sankara n'iki bavuga bati aho bantu nabo barapfushije ni kimwe natwe, ukabona abo bantu noneho nibo igihe kigeze yuko bafunga, bazacira imanza, bica niwe uko baba babishoboye. Hari ikibazo rero gikomeye mu gihe kiri imbere, wa mugani, niba abantu batabyumvishe ngo turwanye buriya butegetsi kuko bwishe, niba bavuga burimo guhisha, bugashaka gucyurira, ariko wava mu gisenge uwo munsi ukajya kwiga imbunda, ukajya kwica abantu magana. Wabishoboza iki? Wakwica abantu wariciwe we nta kabaraga ufite, bugacya ugafata inzira ngo ugiye muri Kongo, ugiye gushyiraho intambara y'imyaka ingahe? Oya, ntibakajye babeshya. Iki kintu rwose mbona yuko kuko tugeze mu bihe bikomeye, tugomba gukomeza abacikacumu kugira ngo batazumva b'abatutsi cyane cyane, nibwo mvuga kuko numvise ko aribo leta igiye guhagurukira, ko nta na rimwe twe ahubwo tuzabihagurukira kurusha, nta na rimwe tutazagumiza guhamya yuko abisha abahutu ni abasirikare ba FPR DMI, nabo nibo bicanyi. Ibindi bashaka kubeshya ngo babizane ngo ku bantu bari bafite ngo umujinya n'iki ntibabireba aho babishyira, bazabeshya abandi. Turabizi, twarabikurikiranye, na n'ubu aba bavandimwe bacu b'abatutsi b'abahutu n'iki, uko twarokotse wa mugani tuzi ibyabaye, kuko rero abantu batangiye kumva, batangiye gushobora kubivuga, barimo gushaka kubacecekesha. Iyo kintu tugomba rwose kugiharanira, nanone kandi tukabwira abantu yuko niba twemera ko abantu ari abacikacumu, ariko ntitugomba guhora mu nzira y'urupfu. Tugomba kuva mu nzira y'urupfu, tugomba kuva, mbese ni inzira ntayita nk'ikibaya, wagira ngo abantu bagezemo bakumva ko ari aho y'ubucikacumu ngo naho ngaho. Si aho bigomba guhagararira. Tugomba rwose kuva muri icyo kibaya, muri iyo nzira y'urupfu, ahubwo bigatuma twemeza yuko kandi turwanirira birenze, tukemeza ubuziranenge no guharanira ubusugi bw'ubuzima no kubaha undi. Icyo kintu, niba koko turi abantu b'abacikacumu, waba umuhutu waba umututsi uri umucikacumu, ukumva ko kaba ari uko kari, kora ku buryo ibyo bintu umwana wawe, umwuzukuru wawe, n'ubuvivi n'ubuvivure batazaba abacikacumu, wa mugani nk'uko muzana bivuga. Twayishyiraho dute ubuyobozi bw'igihugu butuma hataba abacikacumu, abantu bakumva ko igihugu ari icyabo, bakibanyemo, bafitemo uburenganzira bwuzuye kimwe n'abandi. Icyo ni ikintu gikomeye cyane rwose, yuko abantu bagomba kurenga icyo kibaya cy'urupfu, tukemeza ubuzima kandi tukabiharanira. Ugeraho ibyo Musonera yavuze mu kanya, hari igihe nibaza koko iyo avuze ati ngo bagiye kuhagurukira abacikacumu b'abatutsi yuko ngo aribo bishe abahutu, hari igihe nibaza ubutegetsi bw'u Rwanda, nkibaza nkayoberwa gusa, nkavuga iyo ubona abantu bapfuye b'abatutsi b'abahutu, mbese b'abanyarwanda, abantu ni benshi cyane, ugeraho ukibaza uti buriya butegetsi aho hejuru yabwo ntibufite umuntu nanone ubutegeka, wabuhaye inzira, ububwira iti gahunda niyo kwica abanyarwanda ku bwinshi. Rwose ugeraho ukabyibaza, iyo ureba, iyo bigeze nko mu magambo nk'ayo ngayo, urumva ko bagira ngo abahutu
benshi barokotse bari mu gihugu n'abandi bumve yuko ababishe ari abatutsi bahoranye mu gihugu, ko ari ubugiraneza bwa FPR yakoze kugira ngo abahutu badashira, kandi abantu bazi yuko ari abatutsi bo mu gihugu barabatanze kugira ngo bapfe. Abahutu bo mu gihugu no muri Kongo barabishe. Ntabwo rero bashobora gukomeza kubeshya. Niho mvuga nti kiraho nkibaza, ese koko ubutegetsi bw'u Rwanda, ese koko Kagame nta mutima nama agira ngo arebe yuko asange yuko abanyarwanda bamaze gupfa ari benshi bikabije, noneho yenda uhamugana akaba ari muri gahunda yindi irenze ituma abanyarwanda bagomba kugabanuka bagapfa ku bwinshi. Ndavuga rero rwose koko abantu twari dukwiye kuvanamo imyambaro y'ubwoko tukayijugunya kure, tukambara mbere na mbere umwambaro w'ubumuntu, umuntu akumva undi afite uburenganzira nk'ubwawe, ni umuntu nkawe. Iyo kintu tukagiharanira mu buzima bwa buri munsi, mu buyobozi bw'igihugu, mu gusangira ubukungu n'umuco n'ibindi n'ibindi. Iyo kintu abantu bakacyumva, mbere na mbere turi abantu. Ubukurikiyeho yego kuko buri wese agira igihugu, ubukurikiyeho turi abanyarwanda. Iki gihugu ni icyacu twese, ntawe ugomba kugihezwamo. Umuntu rero akumva koko ibyo bintu dukwiye kubivuga bihagije, abantu bakumva yuko ntabwo turi mu bintu byo kuvuga ngo habaye itsembabwoko cyangwa itsembatsemba ari ukugira ngo tugume aho gusa turire tuvuge ngo abicanyi naba. Turashaka rwose kwerekana inzira y'uko abanyarwanda ejo hari imbere, abanyarwanda bashobora kandi bagomba kongera kubaka igihugu kibereye abanyarwanda, kibabereye bose, buri wese afata ukuboko kundi bakacyubakira hamwe nk'abantu, nk'abanyarwanda. Ibyo bintu by'ubwoko birimo kugenda bigaragara noneho niba aho bigeze, naho ubutegetsi bwa FPR kandi bavuga bizwi yuko nyine wa mugani burimo n'abatutsi b'indobanure batangiye kugera aho ngaho. Hazaboneka nyine abatutsi b'indobanure n'abandi batutsi baciriritse n'ibindi n'ibindi, mbese nk'ibyo twavugaga mu kiganiro gishize ngo hari abasupecya, hakaba abajepe n'abaki bose. Murumva se niba tugeze aho twakumvishe koko yuko ibintu turimo ari amafuti, yuko dufite ubutegetsi bw'amafuti butumva akababaro abanyarwanda bagize. Dore imyaka 30 irarenze, irimo kurenga, nta muntu wari wahumeka ngo yongere avuge ati imbere tubona aha ngaha harashoboka. Guhora mu bwoba, guhora mu ntambara, guhora mu kimugi. Ubwo se kuko ubu abana bavuka ubu ngubu, umwana wavutse muri 19 akamaze imyaka 30 mu bwoba no mu ntambara, ibya bindi bita mu maraso ye bita ADN, ntibizagira nawe bikamwokama. Njyenyega ko bizagira bikokama abantu bamaze imyaka 30 gutya. Kera ndi umunyeshuri numvaga intambara muri Vietnam, nkumva iyo ntambara imaze imyaka 15, nkumva birakabije. Ntabwo nari nzi ngewe ko nzajya mu kaga karimo kurenga imyaka 30. Nibyo nanjye nagira ngo mvuge rwose. Nkomeze. Urakoze cyane, ndagushimiye cyane yuko rwose wavuze byinshi, ariko hari aho wagize uti dukwiye kwambara umwambaro w'umuntu mbere yo kwambara iby'ubwoko. Iyo ni indangagaciro ikomeye cyane mu by'ukuri, izabasha komora ibikomere by'abanyarwanda bo mu moko anyuranye, abatwa, abatutsi, abahutu. Kandi rero nta bundi buryo kugira ngo u Rwanda ruzongere gutekana, abanyarwanda bazongere
kugarura umuntu n'ubunyarwanda bwabo, nta yindi nzira ihari. Sixbert rero twari tugeze, hari byinshi byo kuvuga ntituri bimare uyu munsi. Twiyemeje, ndumva na bagenzi bacu nubwo batabivuze ku buryo butomoye, biyemeje yuko tuzakora ikindi kiganiro cya gatatu, aho ibintu bimwe na bimwe tuzabigarukaho tutabashe kuba muri kino kiganiro. Hari ahantu mu byo twari twateguye kuvuga tugira tuti abacikacumu b'abatutsi bamwe cyangwa se abatutsi bahunze nk'abareba bakwandikiye baragira bati harya umuhutu we mu by'ukuri cyamuhigaga n'iki. Icyo rero wenda tutavuzeho uno munsi, tujya tubivuga wenda mu bindi biganiro, ni uko hari n'abahutu b'abacikacumu. Hanatanga urugero rwa Mureshyankwano kuko yanyuze mu nzira ndende muri Kongo. Bashukisha imyanya, bagushukisha imyanya none bakagusaba kubeshya, ukaza ukabeshya. Aha nagira ngo rwose mbere yo kugira ngo ugire, hari n'ibindi wenda bifuza kunganira bagenzi batangiye ubu bibitse, noneho ushyireho nk'aho Mureshyankwano nyuma y'ikiganiro gikomeye cyane, cyari kiri mu bushakashatsi cya Rwanda's Untold Story cya BBC. Ikiganiro rwose cyagize kiri mu mateka, ariko cyanahuye n'imyambi myinshi cyane ya FPR-DMI, kuko uko kuri nyine ntibagushaka, ari nako twaravuze ko banga uko kuri ko kuvuga nyine ko FPR yisha abahutu. Aho rero byari birimo ibyababaje cyane leta ya Kigali, ariko inatumiza abahutu ndetse b'abacikacumu nka Mureshyankwano Roza kuza guhakana ibyababayeho mu mashyamba, kuko nawe yari arimo n'umucikacumu. Reka nshyireho ino minota 6 tuze kugira abaho ko amasaha ariho aragenda, ariko reka nshyireho iminota 6 n'igice aho mwumva Mureshyankwano nyine ari wahakana ibivugwa na BBC, kandi yari yabikoze ubushakashatsi ku bwicanyi bwabaye muri Kongo. iriya filime yatamuze kuri BBC narayibonye, ariko icyo navuga ndabanza kuvuga njyewe nkanjye nk'umunyarwandakazi, cyane cyane cya mbere mvuga ni uko iriya filime ibyo ivuga ntaho bihuriye n'ukuri. iriya filime yuzuyemo ibintu by'ibibeshyo. iriya filime igaragaza kubogama babishaka, bakaba bashaka kugoreka amateka y'u Rwanda. hariya muri Kongo narahabaye, hariya mu buhungiro bavuga bwa Kongo nabubayemo ndi mukuru. iyo nkangiro bambaza nari kubabwiza ukuri ko byabereye hari ahantu ngiye byose ndabizi. nzi ukuntu inkotanyi zaje kuducyura, nzi ukuntu zagiye zifasha abantu benshi. nkanjye ni kumwe n'umugabo wanjye narwaye narembye, baramuheka baramugeza ku kibuga, n'abandi bantu benshi inkotanyi zafashije gutaha. rwose iriya filime ngiye nyibonye numva niyo n'umujinya, kuko ubwo ingabo z'inkotanyi zakoze ni ugukura abantu muri Kongo. niyo baturekera abantu benshi bari kugwayo. rero turazishimira, ntabwo numva biriya bakoze n'ibintu byo kubeshya. ni ukuvuga ngo mbere yuko bakora filime bari bafite icyo bashaka kugeraho. ibyo bashaka kugeraho nta kindi, nk'uko banabigaragaje, ni ugusebya igihugu, ni ugusebya umukuru w'igihugu cyacu, no gushaka gusenya ubumwe bw'abanyarwanda bumaze kugeraho. kuko urabona bafashe isura y'u Rwanda, ingabo zahagaritse jenoside bazihindura abicanyi. bafata ingabo za RPF zaje gucyura impunzi bazihindura ko zaje kubica. ibihumbi n'ibihumbi by'abanyarwanda byatashye bava muri Kongo bahunguka mu kivunge. natwe twagiye muri ayo mashyamba ya kure ya Kongo tukagerayo, bakadukura aho mu mashyamba aho twari turi. icyo nakubwira, twebwe niyo batwihorera gusa nta muntu uri kuvayo, twari kugwayo, kuko twaragendaga icyumweru cyashira ukabona ugarutse aho wari uri. ariko abarwayi barimo barabaheka, nabikubwiye ko bahetse umugabo wanjye, abana barimo barabaterura baraducyura tugera mu Rwanda. rero kujya kubaza uriya mwana w'umukobwa utazi ibintu, njye mbona uko namubonye n'ikigero cye ntacyo yarazi, ntacyo azi, yari muto. nabonye agomba kuba yaravuze n'ibyo bamubwiye. bari bafite icyo bashaka kugeraho, bashaka kugoreka amateka, bashaka gupfobya jenoside. nicyo nabivugaho, kuko ngiyo bambaza umuntu wari uhari cyangwa undi wari uhari niyo atabanjye, twari kubabwiza ukuri nyakuri kw'ibyo twahagazeho twabonye. ubundi itangazamakuru rero bakwiye kwigisha abaturage, rikanabahugura, rikabafasha kugira imibanire myiza no kunga ubumwe. ariko itangazamakuru riyankarira BBC ikora, bashaka kwifata nka RTRM. murabizi radio yitwa RTRM icyo yakoze hano muri iki gihugu, nta kindi yakoze, yafashije abahutu kwanga abatutsi, igira uruhare rukomeye muri jenoside ishishikariza abahutu kwica abatutsi.
rero cya kinyamakuru njye nka BBC ngenda kigaya kabisa, kikomoka mu gihugu gikomeye, twumva ko ari ikinyamakuru gifite experience, biteye isoni. Ntabwo byari bikwiriye kubona ko gitinyuka kigakora ibintu nka biriya bigaragaza kongera kugarura amacakubiri mu Rwanda, si no mu Rwanda gusa, no mu karere no ku isi yose. Icya mbere kirahakana jenoside, kikagashaka kuvuga ko habaye jenoside ebyiri, kandi mu Rwanda habaye jenoside imwe yakorewe abatutsi yateguwe, ibimenyetso byose bya jenoside yakorewe abatutsi n'isi yose yarayemeye bitewe n'uburyo yateguwe, n'uburyo yakozwe, n'uburyo yahagaritswe. Ikindi ni naho jenoside ibereye ku mugaragaro, igaragarirwa n'abanyarwanda, barapfobya jenoside mu buryo bugaragara. Njye icyo navuga bitangazamakuru nka biriya, njye nabari biteye isoni. Hari bakwiye kujya uho n'urubuga, sinzi niba ruriho, nzi ko mu Rwanda dufite inama y'itangazamakuru, ariko nibwira ko no ku isi hari hakwiye kuba inama y'itangazamakuru iri mpuzamahanga. Ikinyamakuru cyitwaye kuri kikabihanirwa, ibinyamakuru bikaba bitangaza inkuru z'ukuri bishingiye ku kuri byahagazeho. Kandi ibinyamakuru nanone bizana ikintu nka cyo gushaka urwango mu banyarwanda babanye neza, gushaka gusubiza abantu inyuma, kikaba cyanabihanirwa. Yene cyo mbari cyo nabivugaho, ariko ngira inama abanyamakuru bacu twe tubona bazamuka neza, ndanabashima, ariko mbagira inama kutarebera kuri bariya. Umuntu ashobora kuba kurusha experience, ariko ndibivuga ko kurusha gukora neza. Biriya biteye isoni. Nta munyamakuru, nta kindi kinyamakuru cyagiye kuzarangwa n'imyitwarire nkiriye mu gihugu cyacu cyangwa no ku isi ahandi. Iriya filime yateguwe bafite icyo bagamije, bayikina bari bafite icyo bagamije, bari bagamije gufata bwabo twari bw'ingabo z'igihugu cyacu bakabuhindura ukundi, bakabuhinda isura, kandi bari bagamije no kumurisa abanyarwanda, kumva bacunga bakabishyira kuri uriya munsi twibuka w'intwari zabohoye u Rwanda, ingabo zahagaritse jenoside, ingabo zakijije abantu intambara y'abacengezi, ingabo zagiye muri Kongo zigacyura abanyarwanda, nanjye ndimo. Ugafata kuri uriya munsi akari ushyira ya filime, babikoze babigamba babishaka kugira ngo bwabo twari twe abanyarwanda tubona tuzi ko ingabo zacu dushima babusenye. Ngiye mu nzi cyatumye babishyira kuri uriya munsi. Ikindi rero bambaje cy'abayobozi, uravuga ati abayobozi b'indimi ebyiri, byo uvuga ni ukuri. Bariya bahabaye mu Rwanda, bariya abantu babaye mu Rwanda babaye abayobozi ahangaha igihe bari ahangaha ko batabivugaga, ariko kubera ibyaha bagiye bakora mu gihugu birimo kwiba umutungo w'igihugu, birongera umutungo w'igihugu, kubera bageze hariya nibwo batangiye guhindura bakabivuga. Bari cyo navuga rero nk'umuyobozi, njye numva nta muyobozi ugiye kurangwa n'indimi ebyiri. Ngewe nka Mureshya Nkwano Marie Rose, icyo mvuga ubu nicyo nzanavuga. Uyu mwanya murimo ariko nzi ko ntazawusazirana. Niba ndi umudepite uyu munsi muri miliyoni 12 z'abanyarwanda, ntabwo ari kuba ko njye bishoboye njyenyine, n'undi yaza akabikora. Ngewe numva ntashobora kurangwa na kiriya kintu, kandi nacyo nifuriza umuyobozi wese wo kutavuga ngo niba atakiri mu buyobozi avuge nabi. Umuntu akwiye kugira ikintu yemera, icyo nemera, ukuri nemera, ideology nemera. Aye nayo yatumye numva ideology ya RPF, aye nayo uyahindutse nk'ari ideology y'igihugu, y'ubumwe bw'abanyarwanda, y'ubunyarwanda, y'ubumwe, yatumye badusanga ari mu mashyamba, ntibarebe ku mazuru ngo ngo turaho tuba dutsindeyo, nk'uko bakadufata bakatuzana. Icyo nicyo kintu cyanyubatsemo ubunyarwanda, ibintu by'ubuhutu ndabikira. Numva muri nge usibye umurongo w'ubumwe bw'abanyarwanda no gukunda umunyarwanda no gukunda igihugu n'u Rwanda, nta rundi rurimi nshobora kuvuga. Nabyo nifuriza umuyobozi wese kutagira indimi ebyiri, akumva icyo agomba gushyira imbere atari inyungu ze bwite, agomba gushyira imbere inyungu z'igihugu, kandi inyungu z'igihugu nta zindi, iziruta izindi ni ukunga ubumwe no kuba umwe no gukora umwe no kuba umunyarwanda gusa. Ibindi byose by'amacakubiri tukabivamo. Murakoze. Sixbert rero yaravuze ku buhakanyi bwa bamwe mu batutsi bahakana jenoside, kuko twe twita jenoside, jenoside yakorewe abahutu haba muri Kongo haba n'imbere mu gihugu. Ariko wumvise ubuhakanyi bw'uwo muhutukazi w'umucikacumu. Mu yandi magambo rero nagira ngo ugire icyo uvuga rwose. Urabona ko dufite ibibazo byinshi cyane mu nzira twiyemeje yo kugira ngo ukuri kujya hagaragara, kandi rero na jenoside yakorewe abahutu yemerwe. Ni gute rero yakwemerwa mu gihe harimo n'abarokotse nk'abo ngabo bakivuga ayo magambo? Ijambo ni ryawe Sixbert. Urakoze. Uranyumva neza? Ndakumva neza Sixbert, ndakumva neza cyane. Nibyo koko ibibazo byabaye mu Rwanda ni ibibazo biremereye cyane, aho usanga n'abantu bariho barwanira kuba cikacumu, ugasanga
nabyo mbese umuntu nk'uko Jonathan Musoni yabisobanuye, ugasanga hari nk'umuntu wumva ko hari ikintu gikomeye cyane cyangwa kiremereye bimuha kuba ari we wenyine wabara umucikacumu undi ntabe we, ugasanga rwose ari ikintu kimuha gisa naho kimuha icyubahiro kidasanzwe, kandi mu by'ukuri gucika ku icumu ari ishyano. Ndavuga ishyano kuba abantu bicwa bakica abandi, abantu bakica abandi kugera ubwo nyine habaho abacikacumu. Aho umuntu yahagurutse avuga ati ikintu cyangiza umucikacumu ngiye kukirwanya, cyangwa imitekerereze yatumye abantu bica abandi ngiye kuyirwanya kugeza igihe tuzagirira igihugu kirengera buri wese, mbese abantu ntibaduke mu bandi ngo babice bagamije kubatsemba cyangwa se bagamije guhonya ubwoko. Ugasanga umuntu aho byamuteye rya shema ryo kuvuga ati iki kintu ntikizongere, ahubwo akakirebera mu bwoko bwe. Kuko hari navuze nko ku bantu bakiri batoya, birumvikana amakuru bazi ni amakuru babwirwa, mbese babona mu bitangazamakuru binyuranye by'ubu ngubu, amakuru yuzuyemo propagande cyangwa se ayo babwirwa n'ababyeyi. Ugasanga amakuru bafite ntabwo ari amakuru yuzuye, ku buryo mu by'ukuri bo kuba banahakana, hari n'abavuga bati nta n'abahutu bapfuye. Hari ababivuga rwose kandi ukabona ari umuntu w'umujyambere, ugasanga ndetse ariho araniga cyangwa se yaranize amaze kugera muri za diporome zihanitse cyane zo muri za kaminuza, kandi ubona ari umuntu ufite n'ukuri, atari umuntu ubogamye, ariko akaba atanabyemera. Kubera iki? Amakuru afite yose amwereka ko arabihisha, kandi birumvikana ko FPRDMI ifite leta, ntabwo igihe cyose izaba igifite ubushobozi ntizemera ko ubwicanyi yagizemo uruhare, ubwicanyi yakoze, ntizemera ko ubwo bwicanyi ukuri kuri ubwo bwicanyi ko kugaragara. Icyo kintu rwose izaharanira ko kitagaragara, gikomeze kuzikwa, ku buryo igihe cyose izaba igifite ubushobozi amateka azigishwa ari amateka yerekana ko FPRDMI ari abamarayika, noneho ayo mateka akerekana ko abo bakize ari amashitani. Ugasanga mbese muri ubwo buryo abumva amakuru, amateka cyangwa abayigira kuri ayo ngayo ya FPRDMI, birumvikana ko amateka baziga ni ayo ngayo, ni nayo bazigisha bazabakomokaho. Ni mu by'ukuri ni nk'uburozi bugamije kuyobya uburari, mbese no kubeshya, kugira ngo abanyarwanda baba ari ababyiruka ubu n'abejo batazamenya ibyabaye mu gihugu. Birumvikana ko iyo umuntu arwana iyo ntambara yo guhisha amateka n'ukuri, aba afite inyungu zikomeye cyane. Nabyo ubwabyo, nacyo ubwacyo ni kimwe mu kigaragaza yuko ibyo ahisha afite impamvu zo kubihisha, afite icyo nawe yishinja kugira ngo arwanire kugihishira. Koko rero ntabwo ari abantu bo mu bwoko bw'abatutsi gusa bavuga ko nta bahutu bapfuye, cyangwa se banavuga ko n'abapfuye ari abaguye ku rugamba rwo kwica abatutsi. N'abahutu ni uko, nk'uyu nguyu tumaze kumva muri Shyantwari. Ariko we nkurikije uko nabyumvise, nta mahitamo afite, nta wamurenganya ngo amusabe icyo adafite, kuko uburyo nawe avuga uburyo yacyuwemo, agacyurwa n'abasirikare bakamusanga mu kindi gihugu, abasirikare ba FPRDM bakamusanga mu kindi gihugu bakamucyura. We arumva ari n'ibintu bisanzwe ko ingabo ziva mu gihugu zikajya mu kindi, zikajya kuhakora ibikorwa bya gisirikare, ndetse zikagera n'aho zifata impunzi zikazicyura, bya bindi bavuga ngo gatunambwe nyine bakabacyura ku mbaraga, ku ruhembe rw'umuheto, bakabacyura gutyo. Nabyo yumva ari byo, nabyo arabishima. Noneho ugasanga kuba yaracyuwe muri ubwo buryo, akaza akabaho ubuzima yabayeho, adashobora gutinyuka kuvuga, kugeza ubwo yenda n'iyo myanya yibonye, birumvikana ko ijambo rye ni iryo kugira ngo aramye uwamukijije koko, uwamuhaye umugati. Ndibaza ko ari icyo ngicyo ijambo rye rigamije. Ndetse hari n'ahavuga ati ubuhutu, aravuga ngo ubuhutu ngo yarabukize.
ngo yarabukize, niba yarabukize buriya hari ikindi yabaye cyo, kuko sinibaza ko ubuhutu avuga yenda ari ubwoko bwe cyangwa se imitekerereze ya gihutu. Ibyo byose aravuga ko ubuhutu yabukize, kubera ko nyine yacyuwe muri ubwo buryo, ndetse akaba ari abivuga hariya, avuga ko yari na depite, yenda bikaba ari byo byamukijije ubwo buhutu. Ariko noneho akibagirwa yuko uretse nawe ubwe n'ibihugu by'amahanga, uriya muryango mpuzamahanga wa Loni ubwawo muri raporo wakoze werekana ibyabaye ku mpunzi z'abahutu muri Kongo, uwo muryango wagaragaje ko abahutu bishwe bari mu bihumbi magana, ndetse abakoze iyo raporo bakanavuga yuko n'ibijya mu rukiko rubishinzwe bizasuzumwa nk'ihonyabwoko nka jenoside. Ni ukuvuga rero ko icyo kintu nacyo ni ukuri, kuko ibimenyetso byacyo byose birahari kubera ko iryo perereza ryakozwe n'izo mpuguke ryerekana aho ibintu byose byabereye, bakerekana ndetse n'ibisigazwa by'imibiri y'abahiciwe aho uko byagenjwe cyangwa n'aho biri. Ibyo byose iriya raporo bita ngo mapping report ibivugaho ku buryo bisobanuye mu buryo buhagije. Niba mureke nkwano nyine uko abivuga, ndumva w'umuntu atanamurenganya cyangwa yanabifataho yabifataho nk'ikintu gikomeye cyane, kuko we ibye biriya nibyo bita amatakirangoyi. Amatakirangoyi rero ntabwo ari umuntu yashakamo ukuri, nta nubwo ari umuntu yanashakamo urugero umuntu yaheraho asobanura ibintu. Kuba rero hari mu bahutu nyine nabo batanabyemera, kuko ibyo birahari ko batanabyemera, bagira indimi nyinshi cyane kuri ibyo bibazo, cyane cyane mpereye kuri jenoside yakorewe abatutsi. Kiriya gihe abantu bo muri MRND-CDR bahize n'abahutu batavugaga rumwe n'ubutegetsi bwa Habyarimana Juvenal, barabahize ku buryo abo babonye bahise babica Habyarimana Juvenal akimara kwicwa, ku buryo mbese amalisiti yari yarakozwe y'abantu batavugaga rumwe n'ubutegetsi, cyane cyane abantu bari barize, abantu bakoreraga leta cyangwa abantu babaga mu mujyi wa Kigali, n'ababaga mu maperefegitura menshi. Hari utulisiti twari twarakozwe, ayo malisiti yari yarakozwe, yari ariho abatutsi hakabamo n'abahutu bitaga ibyitso. Abo nabo rero abo babonye barabishe, kuko abahutu bacitse ku icumu ntabwo bacitse ku icumu rya FPR-DMI gusa, hari n'abacitse ku icumu ry'abandi bahutu babahigaga, babaziza impamvu za politiki z'uko batavugaga rumwe n'ubutegetsi bwa MRND. Ibiro bitumye ngaruka ku kindi kibazo nacyo nabajijwe n'umuntu avuga ati iyo muvuga MRND-CDR mwagiye mubisobanura neza ko abantu bose bari muri MRND bose ntabwo ari abicanyi, ntabwo bose bagize uruhare mu bwicanyi, nta nubwo bose bashyigikiye ubwicanyi. Arambwira ati hari n'abakijije abantu. Namusobanuriye ko iyo tuvuga MRND-CDR twe tuba tuvuga imyumvire yari ifitwe n'abantu benshi bari muri iyo mitwe ya politiki, ikaba yari imyumvire nyine y'ivangura. Tukaba dukoresha iryo jambo MRND-CDR tuvuga nyine abari bahuriye kuri iyo ngengabitekerezo y'iryo vangura, nibo tuba dushaka kuvuga. Ntabwo tuba tuvuga babandi nk'abo bazima nyine yavugaga batagize uruhare muri ibyo ngibyo. Ni kimwe n'iyo tuvuga FPR-DMI, ntabwo tuba tuvuga umuntu wese wabaye muri FPR cyangwa uri muri FPR, kuko bose siko bagize uruhare muri ayo marererwa tuvuga. Navugaga rero ko ubwicanyi bwibasiye abatutsi, jenoside yakorewe abatutsi muri 1994, nayo ifite abayipfobya batayemera, bayivuga ukundi, bayivuga kwinshi. Kimwe n'uko n'ubwo bwicanyi bwibasiye abahutu hari abatabwemera, batemera ko bwabayeho. Ariko cyane cyane twebwe muri ibi biganiro icyo twashaka
kwerekana ni icyo kibazo cy'abacikacumu, ukuntu abacikacumu bakomeje kuguma mu giherahiro, bagahera hagati nk'ururimi, abantu bose babatererana, ugasanga na leta kubahanira ahubwo irabashakamo inyungu. Ubwo ndavuga abacikacumu bo mu bwoko bw'abatutsi, ugasanga leta iriho irabashakamo inyungu, ikabakoresha gusa kugira ngo yibonere inyungu, mbese ugasanga ari nk'igishoro ikomeza gukama aho ishakiye. Icyo rero ni ikintu gikomeye cyane, ku buryo nkatwe twiyemeje guharanira impinduka mu gihugu cyacu, tugomba guhaguruka tukumva ko n'igikorwa gikomeye cyane kigomba kujya mu myumvire, mu guhindura imyumvire cyangwa no mu kuboneza imyumvire y'abanyarwanda ku mahano yabaye mu gihugu cyacu. Imyumvire ntibe macuri ngo nujya mu bantu b'abahezanguni b'abahutu usange hari imyumvire iyi niyigishwa, nujya mu bahezanguni b'abatutsi usange hari imyumvire iyi niyigishwa, noneho ugasanga ya myumvire y'abo bahezanguni niyo igiye kujya imbere, niyo igiye kuba imyumvire bashaka kugira amateka yacu. Ntabwo rero tugomba kwemera yuko amateka yacu ahindurwa muri ubwo buryo. Tugomba guharanira ko amateka yacu yumvikana uko ari, ntaba amateka y'abatutsi cyangwa y'abahutu, akaba amateka y'abanyarwanda. Aho rero niho numva ko tugomba gushyira imbaraga cyane tukabisobanura. Birumvikana ko uburyo dufite ntabwo ari bwinshi, ntabwo ari uburyo nk'ubwa leta, ariko rero ukora icyiza uko cyaba kingana kose kiba ari cyiza nyine. Ni byiza ko akomeza akagira umurava, kuko urubuto rwiza byanze bikunze rugeraho rukagira umusaruro, rugeraho rugashibuka. Ni ngombwa ko iki kintu tugikomeza kugira ngo abigisha propagande zirengera cyangwa se zihishira amarorerwa bakoze bo kuba ari bo bahabwa rugari ngo bakomeze kuyobya abanyarwanda. Ni ikintu gikomeye cyane cyane ko nkatwe tuvuga tuti hari ibyo twiboneye ubwacu. Nigeze gusesengura nerekana ko muri twe hari abariho mu gihe cya revolution muri 59, nubwo bari bato bararoraga. Navuze abariho mu gihe cy'ubutegetsi bwa Parimehutu, nabo bararebaga. Abariho mu gihe cy'ubutegetsi bwa Emery Ndayishimiye, kimwe n'abariho ubu ngubu muri iki gihe cya leta ya FPR-DMI. Birumvikana rero ko dufite iyo nshingano yo kugira ngo twigishe, dusobanure ibyo twabonye, dusobanure ibyo tuzi, bisobanuke neza, noneho abana bacu n'ababo bazabona ukuri, batakurebeye gusa mu byigishwa na leta ya FPR-DMI cyangwa se n'ibyigishwa n'abahezanguni b'abahutu. Kubera ko birumvikana ko intambara yabaye mu Rwanda, intambara imaze kurangira, uwafashe leta kuko yagize uruhare kandi n'ubu aracyarufite mu guhindura amateka y'igihugu, mu guhindura amateka no guhindura amateka y'intambara. Ayo mateka y'intambara yayagize amateka ye, noneho biranamworohera kuko we nyine yari ku ruhande rwiza, abandi ari babi, abatsinzwe. Nibaza niba abantu bajya batekereza batese iyo abo batsinzwe baza gutsinda, abantu bajya bibaza ko amateka nabo baba bafite ukundi bayigisha gutandukanye n'uku nguku, kandi nako gucuramye. Birumvikana rero ko hagati aho hari ukuri, kandi uko kuri kugomba kugira abaguharanira. Hari abanyarwanda nibo batari mu bibazo by'ivangura. Abo ngabo ugasanga kenshi baricecekeye, bavuga bati ibi ntitwabyivangamo. Nyamara nibo bafite ukuri bari bakwiye guharanira, nibo bafite ukuri bari bakwiye kuraga ababakomokaho, nibo bari bafite ukuri kwari gukwiye kuvamo imbuto u Rwanda rwazubakirwaho, imbuto itarimo ivangura. Kubera ko nk'abafite nk'ubu, hari abantu twagiye tuganira mu bihe byashize bavuga batari ku bundi
ko ibibazo by'abahutu n'abatutsi byananiranye, murasanga ibyo mwigisha atari inzira ndende abantu bazaba bakiriho? Nasobanuye yuko iyo mwigisha ibintu nyabyo, ntabwo watera urubuto ngo utegereze kurusarura uwo munsi, uko kwezi. Ugomba guha urubuto igihe rugakura rukazera, noneho mukabona gusarura. Hari ikindi gihe nigeze kuvuga mu kindi kiganiro, ubu hashize imyaka sinibuka neza, mvuga ukuntu umusaza atera igiti kandi azi ko rwose ari mu bihe bye bya nyuma, ari mu marembera, ariko icyo giti akagitera ahantu avuga ati iki giti kizagira igicucu cyiza ku buryo uzacyugamamo kizamurinda izuba cyangwa se n'imvura. Akagitera avuga ati aba bana cyangwa n'abandi bana cyangwa n'abantu bazaba baba hano mu gihe kiri imbere bazugama munsi y'iki giti, ariko akagitera. Uwo mutima rero wo gutera rwa rubuto rwiza ruzera, waba uhari waba udahari, uwo mutima ni umutima ukomeye cyane, niwo nshishikariza abantu guhagurukira urwo rubuto bakarutera, kubera ko bati uwashaka intwaro zikomeye akirinda, noneho umuntu twakumvikana tutakumvikana, twakwiyunga tutakwiyunga, umuntu akajya yirwana nabyo. Ukibaza ukareba nk'umuntu uba uvuga ko ari umuntu wize usobanukiwe, ariko akaba yumva yakubakira igihugu ku ntwaro, umuntu yiseguye, umwana yiseguye, ugiye gukora akarima kanaka akagenda yikoreye kugira ngo nyine arwane n'undi muvandimwe we w'umunyarwanda atari n'umunyamahanga. Ni ikibazo gikomeye cyane. Noneho ukibaza ukuntu umuntu atekereza atyo, kandi yenda akaba yagira n'uruhare mu buyobozi bw'igihugu, ukavuga uti icyo gihugu yaba akiganisha hehe? Birumvikana rero ko abatekereza gutyo nta kindi baba bagamije uretse guhoza igihugu nyine mu mivu y'amaraso, ya mivu nyine y'amaraso isiga iteka abacikacumu. Ugasanga ikibazo cy'igihugu kigiye kuba ikibazo cy'agatereranzamba, ikibazo kitabonerwa igisubizo, ikibazo kitarangira na rimwe, kubera nyine icyo kintu cy'uko babandi batagira ivangura, abandi bafite ukuri badahaguruka ngo kwa kuri bakwimakaze, noneho ikinyoma bagikubitire ahabona, noneho bubake baharanire igihugu giha amahoro buri wese. Ndagaruka rero kuri icyo kibazo cyo kurwanira ishema ryo kuba umucikacumu. Nanjye nsindagira yuko nta shema ririmo kurwanira ishema ry'ubucikacumu, ahubwo ko abantu bakwiye kurwanira ko nta kintu kimena amaraso y'undi munyarwanda cyari gikwiye kongera kubaho, ko n'abafite imvugo cyangwa na za politiki ziganisha ahantu hashobora gutuma abanyarwanda bashyira amaraso, ko izo mvugo n'iyo mikorere ikwiye kwamaganwa, ahubwo umuntu ugasanga aharanira rya shema ryo kugira ngo aho abonye ikintu nk'icyo akirwanye, aho kugira ngo usange warwana avuga ati nige mucikacumu, uriya si buriya arabeshya, buriya ariho arapfobya by'abacikacumu. Murakoze. Ndagushimye cyane Sixbert, rwose nakomeje ngutega amatwi, duhari dufite byinshi byo kuvuga muri kino kiganiro, igice cya kabiri. Ikiganiro twise abacikacumu baheze hagati nk'ururimi, abacikacumu cyangwa se baheze hagati nk'ururimi, byombi biravugwa. Twahereye ku batutsi mu kiganiro cy'ubushize ku wa kane ushize, none uno munsi turiho turaganira cyane cyane ku bahutu b'abacikacumu bagizwe ibicibwa. Bagize ibicibwa nande? Twagitinzeho icyo kiganiro. Hari FPRDMA yabishe, yabatsembye, ibagira ibicibwa, ndetse igafata na bamwe mu barokotse, mu bayirokotse nka bariya ba Marie Rose Mureshyankwano, bakayivuga ibigwi, bakabeshya ku mateka. Gusa rero Jonathan, ngiye mbere yo kugira ngo uhe ijambo, kandi twarengeje iminota ubundi yari iteganijwe,
ariko uje gufata nk'iminota 2-3 ugira icyo uvuga ugira icyo wongeraho muri ibyo byose, ariko tubanje kumva n'ino minota 2. Uyu tujye kumva ni umuhutu, si umucikacumu, ni umunyapolitike muzi mwese, twakoranye twese aha ngaha, witwa Bukeye Joseph, uzi cyane amateka y'igihugu rwose, uyazi neza cyane. Ntabwo twavuga ko ari umucikacumu, ariko ibyo ari yose ni umunyarwanda w'umuhutu, nawe wagize abo yapfushe benshi cyane bishwe na FPR-DMI, arabafite. Wenda ntibabuze n'abishwe na MNDCD, nawe wenda ntibabuze, ariko abishwe na FPR-DMI bo arabafite benshi cyane, aranabivuga. Gusa rero nawe muri icyo kintu cyo kugira ngo duharaniye ko kuri kujya ahagaragara, kandi abivuga mu izina ry'ishyaka rye FDI inkiko, wari umwe mu bayobozi bakomeye, Musangamfura wari umwe mu bayobozi bakomeye, Jonathan Musone wari umwe mu bari bayobozi bakomeye ba RNC, tutaritandukanya nayo. Bityo rero dufatanya nabo bagenzi bacu muri FDI, turaziranye, twari twashyize hamwe ibyo tugamije, twabyumvikanyeho, dufite indangagaciro, niko twavugaga, tuzemeranywa. Ariko uno munsi twebwe twemera ko habayeho jenoside yakorewe abahutu, mu gihe bo bagishidikanya. Yego ntibameze nka Murasankwano, ntibameze nako nka Mureshyankwano, mu mbabarire, ntabwo bameze nka Marie Rose Mureshyankwano, ariko rero nabo barateta akarenge mu kwemera ko habayeho jenoside yakorewe abahutu, kandi bazi neza ko ari jenoside, kandi ndetse ari na cya kinyamakuru twahereyeho cya BBC cya Rwanda's Untold Story, cyangwa se n'ibindi bintu tuzagenda tunagarukaho, twagiye tuvugaho, ariko dushobora no kugarukaho mu biganiro bitaha cyangwa mu kiganiro gitaha. Byose byaremeje ko habayeho jenoside y'abatutsi, cyangwa se rwose ko gushidikanya rw'iki cyane. Abandi bati rero, nk'uko twari twateguye kuvuga ngo hari ko abanyapolitiki b'abahutu banemeza ko ntacyo bazigera baharanira, Loni itabanje kubyemera. Reka rero twumve gatoya, ariko uze gukora komantere mu magambo makeya, na nkiko nawe afate komantere ayikore mu magambo makeya asoza rwose, noneho nk'uko Musangamfura yatangiye nawe aze gusoza. Reka rero twumve gatoya mugenzi wacu Bukeye ku itariki ya 5 z'ukwa 4 2017, hashize imyaka 2, yavuze ijambo rikomeye, ariko n'ubu ngubu rigifite agaciro gakomeye, kuko nyuma y'imyaka 2 ndetse birarushaho kuba urusobe muri rwa rwego rwo kugira ngo abahutu bakorewe jenoside nabo bimenyekane. Yego si ukurwanira kuba abavictime, ariko no kugira ngo kuri kujya hagaragara, ndetse abari abavictime babe imitima yabo yatangira, ububabare bwabo bwatangira komorwa. Reka tubyumve gatoya. Kuri twe rero turavuga tuti ubwicanyi bwakorewe abahutu ni ihame bwabayeho, ariko ibibazo bya jenoside ni ibibazo bireba amategeko mpuzamahanga. Hari abantu bateganijwe, bahawe ubwo bubasha bwo kuba batanga inyito ku bwicanyi, cyane cyane ku bintu bireba jenoside. Ubwo bubasha turabwemera, twemera ko Loni ariyo ishobora gutanga iyo qualification, cyangwa se inkiko Loni yahaye umugisha. Niyo mpamvu twavuze tuti turabizi byabaye, ntabwo dukeneye ko hari ubitwigisha, les faits sont là, ariko kubyita izina birenze ububasha bwacu. Kubyita izina reka tubirekere abantu bahawe ubwo bubasha, nka kuriya mbese muri Kiliziya Gatolika uvuga uti igitangaza nakibonye, ariko ntegereje ko ababishinzwe bazabanza kubyemeza. Nkaba mbona rero kwirirwa umuntu avuga ngo arajya kubivuga mu nzu cyangwa kuri za murandasi wenyine ntacyo byongera kuri icyo kibazo, ahubwo twari dukwiye kwegerana tukotsa igitutu abo ngabo bashinzwe gutanga inyito, tugasaba ko ibintu byasabwe muri mapping report, ziriya nkiko mpuzamahanga zasabwe, zajyaho zigatanga inyito.
naho ibyo kugira ngo dushake gusimbura iyo miryango ngo ni twebwe dutanga inyito tuzabivuga ariko ntacyo bizahindura. Ni twotse igitutu twishyize hamwe iyo karifikasiyo itangwe, naho ibyo kuvuga ngo turishimisha twebwe turatanga iyo karifikasiyo bibe birangiye ntacyo bizahindura. ariko se Yosefu ntubona ko kiriya kibazo cy'iyo nyito y'ubwicanyi bw'abahutu ari ikibazo cy'ingorabahizi? iyo ubona nk'ukuntu ruriya rubanza mpuzamahanga, ruriya rukiko mpuzamahanga rwa TPR rwagize rutya rugakora nketi ku bwicanyi bw'abahutu, bageraho bakazizimiza, wavuze iyo raporo Gerson, vuga raporo Gareton, ibyo ni ibintu byose byagiye bisa naho bigiye gushyira ikibazo hejuru, bikongera bikahasa naho babihwika. Ese utera Jonathan rero ijambo ni ryawe. urumva ko inzira ari ndende cyane yo kugira ngo umuntu yemeze. turabikora uko dushoboye kose. nagira ngo rwose ugane ku musozo, ufate iminota mikeya bishoboka kuko twarengereye. Jonathan, ijambo ni ryawe. Jonathan, ndakumva neza. Yego, urakoze muvandimwe Yosefu. Nanone ngushimire kandi nshimire ibisobanuro 6B yaratanze mu kanya. Hari ibibazo biracyakomeye mu myumvire y'abanyarwanda, cyane mu bijyanye no guhora abantu bagomba guhakwa cyangwa se bagomba kubeshya no guhunga ukuri. Mpereye ku cyamureshya nkwano, ndemeranwa na Sigisiberi rwose ko umureshya nkwano amagambo avuga ni nk'ayo Rucagwa avuga. Twigeze kuganira ku kibazo cya Rucagwa, ibyo yakorewe, iyicarubozo yakorewe igihe yari afunze. Umureshya nkwano rero uburyo bamuvanye muri Congo ni uburyo adashobora kuvuga, kuko twe turabizi nk'abasirikare. Ibyo rero avuga ni amatakirangoye, nta kindi yavuga. Wese umuntu ugeze n'aho avuga ati rwose ati ubu n'ubuhutu bwamvuyeho, bishatse kuvuga ko mbega muri ya ndirimbo ya FPRDM ko abahutu bose ari abicanyi. Ni ukuvuga ngo ubu bwicanyi bwamvuyeho. Byibukije ahubwo bimwe byo mu mateka ya Rwabugiri na Kabego n'umuhungu we Nkundi, uburyo yari ahatswe kwa Rwabugiri, ahatswe ibishahu bya se biri kuri Karinga. Aba rero nabo niko bahatswe, ntibavuga, ntabwo bashobora kugira indi mvugo bavuga uretse nk'iyo mvugo nyine wumva abavuga mu by'ukuri, wumva ko anavuga afite ubwoba, no kugira ngo bamuhitemo bamuzane kuba ari we uza gusubiza ku bibazo biba byavuzwe nk'ibyo, haba hari impamvu. Nibyo twavuze ko ubutegetsi bwa FPRDM bwubakiye kuri jenoside, ubundi bugira abacikacumu nk'abacakara. Ntabwo rero ari nabwo abantu bazasaba ko ubwicanyi bakoze babwemera. Ibyo ntibishoboka. Ikindi kigaragara kinababaje ni uko opozisiyo ntabwo ishobora kuzigera nayo itera imbere, cyane cyane ndavuga ku gice kimwe. Kubera iki? Kubera ko ibyo bice ubibonamo abagize uruhare muri jenoside yakorewe Abatutsi, ukabibonamo abagize uruhare muri jenoside yakorewe Abahutu. Ubwo bufatanye rero buri aho hagati ya Kayumba n'abandi ba jenoside bo muri MRNDCDR, ugasanga birengagiza icyo kintu cyo kuvuga ngo uko kuri kuvugwe, ahubwo kikagaruka kuri kimwe 6B yari avuze ngo ibyo tuvuga ni ukuri, ariko ngo nibyo, ngo ariko ngo ni ibintu bizatinda bikamara igihe kirekire, ngo baba bakwiye gufata intwaro. Izo ntwaro nubwo bazifata n'uwazibaha, mbere y'uko bazirashisha uwo bita umwanzi wabo, babanza bakamarana, kuko abanzi bari muri bo.
icyo rero ni ikintu gikomeye cyane ahubwo abantu bakwiye kumenya. Naho iyo wumvise nk'imvugo ya Bukeye, none se ubu uzabyara umwana, nubyara umwana utegereze kuzasaba perezida ko wita umwana wawe izina? Umuntu akwicire narangiza kubwira ngo tegereza nzaba ari ukwemerera ko nakwiciye, mba ari ubikubwira na karifi uko bizagenda. Yes, izo nkiko ni ngombwa ko zijyaho kuko niko amategeko y'isi ateye, ariko noneho se wowe wakorewe ibyo byaha kuki udatinya noneho nawe kubyemeza no kubivuga? Izo nkiko zizaze zemeza ibyo wanavuze ngo reka rwose ntabwo twabivuga ngo ntibitureba, kandi warangiza ukaborogera mu mbere ko mwakorewe jenoside. Ibi ni akaga gakomeye cyane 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 noneho kuri opozisiyo irwana n'umuntu nka Kagame na FPR-DMI we. Icyo gusa nabwira Kagame na FPR-DMI nicyo bibeshya cyo kuvuga ngo bazica umuntu wese uvugishije ukuri, nyamara kandi icyo bibeshyaho ni uko ukuri ntigupfa. Abanyarwanda nibo baciye umugani baravuga ngo ukuri guca mu ziko ntigushye. Niba se guca mu ziko ntigushye, ushobora kwica umuntu ariko ukuri kurasigara. Kandi kwica umuntu ibyo hariho ikindi kintu bibeshya ko gupfa umuntu wese agira igihe agomba gupfa. N'uwo mwicanyi utegura kwica nawe azapfa, ntazi igihe azapfira azi ikizanamwica. Aha rero ni ukwibeshya ko wenda hari iryo terabwoba rishobora kuduhagarika kuvugisha ukuri ku byo tuzi. N'ababitinya barabitinyira ubusa kuko amaherezo ibyanze bikunze nabo bazapfa, wavuga utavuga. Byaba byiza ahubwo ko wanapfa uvuze ukuri ufite, kukabasha no gukiza abanyarwanda no gukiza igihugu. Muri make wenda reka ndekeraho no kujya kure kubera ko twarengeje igihe. Tuzabigarukamo mu biganiro bizakurikiraho. Imana ibakomeze kubarinda. Urakoze cyane Jonathan, rwose bari bategereje wenda ko tuvuga ku bintu bimwe na bimwe tukaba tutabivuzeho, batwihanganire, tuzakora ikiganiro kindi naba ngombwa dukore bibiri. Noneho rero nkiko Nsengimana, wumvise ko ibibazo byo kugira ngo abacikacumu b'abahutu bemerwe nk'abacikacumu bisobanura yuko abashatse kubicira kubatsemba ariko bo ntibabashe kubamara bose, bagomba kumenywa bagatungwa agatoki. Twabonye rero ko abantu nka Mureshyankwano ku mpamvu nyine zo kuba baremeje kubaho ku buryo bwa mpamukindamuke cyangwa se kubera ko ari imfungwa, banga kwemeza ko habayeho jenoside yakorewe abahutu, ibyo twebwe twemeza. Ariko rero tubonye yuko no muri opozisiyo abantu bataboshye bari hanze nabo bafite izo ngorane zo kuba bayemeza. Tuzabigarukaho, ntabwo byose twabirangiza muri kino kiganiro. Hari abitwaza hirya no hino abahutu abatutsi bavuga ngo ibyo byose ngo kugira ngo bemeze ko habayeho jenoside ngo bigomba kubanza kunyura mu nkiko. Ejo rero nkiko, ejo ku itariki ya 15 Gicurasi 2019, ikinyamakuru cya leta ya FPR-DMI, ikinyamakuru Igihe, cyaranditse kiti iya 15 Gicurasi umwaka w'1994 Papa Yohani Paulo wa kabiri yemeje ko mu Rwanda hari jenoside. Barabishima rwose. Papa Yohani Paulo wa kabiri, yego ni umuyobozi ukomeye ku isi, ariko ntabwo ari rwa rukiko bamwe bitwaza. Paragrafe ya mbere reka rwose nyisome, ebyiri ni ngufi cyane. Biragira iti ku itariki nk'iyi, no ku itariki y'ejo ku 15, ku itariki nk'iyi yo muri 1994 wahoze ari umushumba wa Kiliziya Gatolika Papa Yohani Paulo wa kabiri yagaragaje ko mu Rwanda hari kubera jenoside. Uyu mushumba yashyize ahagaragara inyandiko ivuga ko mu Rwanda hari kubera jenoside. Urumva rero ko mu by'ukuri bishimiye, bemeza yuko Papa Paulo yashyize ahagaragara iyo nyandiko yemera yuko mu Rwanda hari kubaho jenoside. Hari ku itariki ya 15 Gicurasi z'ukwa gatanu umwaka w'1994.
nanakwibutsa ko umuntu nka jipe ajya akunze kuvuga ati ndi mu ba mbere, sinibuka itariki atanga ubanza ari mu mpera z'ukwa kane, ati ndi mu ba mbere bavuze ko mu Rwanda hari abatutsi bariho bakorerwa jenoside. Mu yandi magambo y'abitwaza yuko ngo jenoside umuntu agomba kwemera ko ari jenoside ari uko ngo bibanje kunyura mu nkiko, urumva ko ibyo bintu bidafite ishingiro, kuko ntabwo ari jipo yari ubuze abajurisite bakomeye cyane bo kumubwira bati wivuga ko hariho jenoside kandi bitaranyura mu nkiko. Ntabwo ari papa Paul wa kabiri wari ubuze abajurisite bakomeye bo kumubwira bati nyabona papa wivuga ibintu bitavugwa, dore nta jenoside ibaho kuko bitaranyura mu nkiko. Ijambo ni ryo nkiko rwose. Amagambo make cyane kugira ngo tubashe kuzagaruka ku byo tutabashe kuvuga uno munsi mu kiganiro gitaha, nk'iminota 2 nkiko. Ijambo ni ryawe. Nkiko wanza wagiye ariko uranyumva? 6 waba uri unyumva wowe? Halo? Ndakumva neza, n'ikibazo cya nkiko ndibaza ko gikemutse, ndibaza ko uranyumva noneho? Yego ndakumva neza nkiko. Murakoze cyane, agira ngo mvuge ko uriya mudamu witwa Murishya Nkwano harya izina ni ryo muntu, ndumva nta kindi nabivugaho. Ibi naho biriya bya Babukeye n'ibiki ngo barahisha, byo birumvikanaga kubera nk'uko mwabivuze bemeye ko jenoside y'abahutu yabaye, kandi bazi yuko uwo bakorana Kayumba Nyamwasa ari we uri mu bantu bayikoze rwose, akayitegura neza akayicunga. Urumva byaba bifite ikibazo, nabo ubwabo byabatuma na jenoside y'abatutsi bavuga mu matamatama bavuga noneho abayikoze, kuko nawe bavuze ko ari we, nawe yababaza ati namwe nimuvuge abanyu. Icyo ni icya mbere. Icya kabiri, ibyo ni ibintu abantu bagomba guharanira ubwabo, nk'uko tukuze kubivuga mugani na FPR yarabiharaniye. Ndavuga nti natwe ubwacu twari twabonye ko habaye jenoside y'abatutsi, twarabiharaniye. Nibuka rwose tujya mu kwezi kwa munani impuguke mu Buholandi, twarabyemeje. Ntabwo urukiko rwariho, ahubwo twatse ko urukiko ahubwo rujyaho kugira ngo icyo kintu bakurikirane n'abantu bakoze ibyo byaha. Mwumva ko rero muri Armenia ni ikintu gikwiriye kuvugwa. Hashize imyaka 100, ubu ngubu irarenze, barakomeza kubiharanira. Nibategereza urukiko rero ntabwo bizashoboka, ariko kuko babiharanira hari ibihugu bigenda bibyemera. Ni icyo wenda nagira ngo mvuge yuko ubutaha nyine tuzongera dusubiremo, yenda tuvugane neza ku byerekeye itsembabwoko ry'abahutu, uko ryagenze n'uko ryatangiye n'uko ryagiye riba hirya hino. Naho ngaho nagira ngo mvuge. Murakoze kuri icyo kibazo cy'abantu bavuga yuko ngo badagomba guharanira iyo jenoside ngo yemerwe. Nkavuga niba icyo kintu kuri gukomeye, niba bataguharanira, nibaza icyo bakora muri politiki. Murakoze. Ndagushimiye cyane nkiko. Nanjye ingorane zawe zarangiye, haza izanjye ubu niyo nkinjira muri studio, ariko ndumva conclusion yawe rwose ihamye. Nagira ngo Sixbert Musangamfura wabimburiye kino kiganiro aba ari runagisoza afata umunota umwe, noneho dusoze tunasaba ko rwose bagenzi bacu wenda nako abakunzi bacu wenda bavuga bati ibi ntimwabivuzeho, batwihanganira gato tukazabivuga mu kiganiro gitaho. Sixbert, ijambo ryawe. Murakoze. Ndagira ngo ngane ku musozo nshimira mwese mwagize uruhare muri iki kiganiro n'amagambo aremereye mwavuze, cyane cyane uburemere bw'isesengura ryakozwe ku bibazo twaganiriyeho aha ngaha, cyane cyane ibibazo byatumye nyine habaho n'abanyarwanda b'abacikacumu. Ni ikibazo gikomeye cyane, kuko usanga mu gihe nyine nk'uko twabisobanuye, mu gihe usanga abantu
bafite impaka z'urudaca ku muntu ukwiye kuba umucikacumu ninde, usanga icyo ngicyo ari cyo abantu bashyiramo imbaraga, aho kugira ngo bashyire imbaraga muri kwa kuri gushobora kubohora abanyarwanda. Ntihazagire umunyarwanda wongera kumena amaraso y'umunyarwanda amuhora ubwoko bwe cyangwa amuhora ko batavuga rumwe muri politiki. Ugasanga aho kugira ngo abantu bashyire imbaraga aho zikenewe, barazishyira mu by'ukuri mu bintu by'ako kanya, mu bintu bibareba bonyine, batazirikanye ejo hazaza, batazirikanye abana babo n'abazabakomokaho. Birababaje kugira ngo umuntu abe yarusimbutse koko, yabaye inkirira hato, ari umucikacumu, yo guharanira icyatuma umwana we nawe atazagira ingorane nk'izo yanyuzemo. Kiba ari ikibazo gikomeye. N'iby'ibyo rero twavugaga by'ukuri, abantu bavuga ngo ntabwo bashobora kuguharanira kudaharaniwe n'amahanga, nk'aho ayo mahanga mu by'ukuri abanyarwanda bicanye nk'aho amahanga atabarebaga. Muri 1959 ubwicanyi bwabaye mu Rwanda, abanyamahanga babugizemo uruhare, nabo babugizemo uruhare. Nyuma ubwicanyi bwagiye buba mu gihugu, ndetse tunatinze cyane kuri jenoside yakorewe abatutsi muri 1994. Muri kiriya gihe amahanga yararebereye mpaka mbese jenoside ihagaze. Amahanga yararebereye, n'ingabo zari zaraje mu Rwanda barazicyuye, kandi izo ngabo abanyarwanda bari baribeshye ko zishobora kubarengera haramutse habaye ingorane. Izo ngabo barazicyuye, ariko ntitugire isoni zo kuvuga ngo ayo mahanga yacyuye ingabo zashobora gutabara abanyarwanda. Kiriya gihe cyari gikomeye, amaraso atemba mu gihugu hirya no hino, ngo ayo mahanga niyo azadushakira ukuri ku bibazo biri hagati yacu. Ugasanga nyine ibyo duharanira koko turasa naho tutabyumva, iyo tuvuga ko ibintu bitureba ubwacu bigomba guharanirwa n'abanyamahanga, twibereyeho kandi tubeshye ngo ari icyaha politiki. Ukuri rero, ukuri kuraharanirwa kugira ngo gushinga imizi, ndetse kugasigasirwa kugira ngo abaguhunga bafite ikibazo cyo guhisha ukuri kugira ngo batakumira bunguri. Nkaba ngira ngo nshimire nyine abumvise kino kiganiro cyacu, kandi nanabwira abari bafite inyota y'uko tuza kuganira ku bibazo cyangwa gusesengura cyane ibyerekeranye n'abacikacumu bo mu bwoko bw'abahutu, ko bizaza mu biganiro bitaha, kubera ko n'ingingo twavuze uyu munsi zari zikomeye, cyane cyane ko inyinshi zari zinashingiye ku bintu abantu bumvise ikiganiro twakoze ubushize kirebana n'abacikacumu bo mu bwoko bw'abatutsi, cyane cyane ko twavuze nyine no ku ngingo abantu bagiye bavuga, ibibazo bagiye batubaza, cyangwa se n'ibitekerezo bagiye batanga bahereye ku kiganiro twari twakoze icyo gihe. Tunakomeza isesengura ryacu, tuzarikomeza n'ubutaha. Ndagira ngo rero nongere mbashimire, kandi nshimire abateze amatwi kino kiganiro. Murakoze. Ndagushimiye cyane Sixbert. Cyari ikiganiro abacikacumu baheze hagati nk'ururimi igice cya kabiri, tukaba tubasezeranije igice cya gatatu ubutaha. Mwari kumwe nanjye Joseph Ngarambe, hamwe na Sixbert Musangamfura, hamwe na Dr Nkiko Nsengimana na Jonathan Musonera. Nshuti muraraharyana aho bwije ndetse aho bwakeye, mukora akazi neza, mugire ubuzima bwiza, mukore rwose musarure. Naho ubutaha rero.